Murakoze Joseph, murakoze kumpa ijambo muri iki kiganiro dutangiye, kandi koko nk'ukuntu umaze kubivuga ni ikiganiro kiremereye cyane, kandi dusaba abantu ko bagifata neza, no mu mutwe hafunguye, kugira ngo bumve. Ese Joseph, wenda ntiwareba niba Sixbert yaje? Naje mukomere Nagira ngo mukomere. Sixbert niba waje ubitumenyeshe. Sixbert waba waje? Naje mukomere mukomere. Muranyumva neza? Ura Sixbert. Nibutse Komera abari komera. batumva ko uri umunyamabanga mukuru wa ushakwe Rwanda Freedom Movement. Urakoze rero kunsuhuza no gusuhuza abo turi kumwe. Nagira ngo usuhuze n'abari batwumva, noneho dukomeze ikiganiro. Murakoze Bwana Joseph Ngarambe, mboneyeho no gusuhuza Chairman w'Ishakwe Rwanda Freedom Movement, Dr. Theogene Rudasingwa, ndanasuhuza Jonathan Musonera. Sinzi niba mu kiganiro yahageze, ndetse ndabona na Yahageze Eugene arahari. Ndahayo, nawe ndamusuhuza. Na Eugene Ndahayo ndabona Yaba yarateganyijwe, niba yahageze? yahageze nawe ndamusuhuje. Yego yego. Ubwo nagira mbonera nsuhuze n'abanyarwanda bose bumva iyi radio Ishakwe, bumva iri jwi ryacu. Ndasuhuza n'abanyarwanda bose bakomeje guhanga amaso ko ibintu mu Rwanda byazahinduka, bakagira amahoro arambye, aho kugira amahoro ya nyirarureshwa, cyangwa se aho gukomeza kugaraguzwa hagati y'ingoma z'igitugu. Ndasuhuza n'abandi bo mu karere bumva ururimi rwacu, nkanasuhuza n'abandi bose mbese bumva iyi radio. Murakoze. Ndagushimiye muvandimwe 6B. Nagira ngo umuvandimwe wacu Theogene akomeze ijambo rye yatangiye. Banzana, birashoboka ko na Eugene ashobora kuba aje, niba aje wamubwira nawe akagira uko asuhuza abantu. Muvandimwe Eugene Ndahayo, uri Vice Perezida w'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Niba rero wageze muri studio, nagira ngo nawe ufate mikoro ube wasuhuza abari batwumva. Ubanza atarahagera neza, ubanza atarahagera Ndibaza neza cyangwa ko se ari muri mute. Bwana Ndahayo Eugene atarahagera. Niba Ndibaza ko atarahagera, atarahagera. reka tuje n'ubufashe ijambo, uba ukomeje ijambo mu by'ukuri wari watangiye. Okay, murakoze cyane. Ubwo ndabasuhuje Sixbert, abandi twari twabashuhuje. Nari ntangiye mvuga nti ikiganiro dutangiye ni ikiganiro koko gikomeye, kandi tutari busoze uyu munsi. Nizera ko hari bimwe tuzagenda tugarukaho kugira ngo tubiganireho. Kandi nyine muri iki kiganiro nagira ngo nsabe abakurikirana iki kiganiro, abatwumva, abaduteze amatwi, bacyakirane no mu mutwe hafungutse, kuko icyo tugamije si ugusebanya cyangwa se gutukana cyangwa se gusengana nk'ukuntu bisanzwe muri politiki tumenyereye mu Rwanda, ahubwo ni ukugira ngo tushakishe uburyo twakosora uru rugamba turiho, amaherezo tuzarusoza. Mu biganiro bishize, Yozefu, wibuke ko twashoje mvuze nti tuzakomeze kuzirikana ibibazo bitatu, cyane cyane kuko twari twaganiriye ku ngaruka z'ubutegetsi bwa FPR DMI, Kagame FPR DMI, twibaza ngo se ya pyramide y'ubutegetsi buriho kuri iki gihe, ni ukuvuga uko ubutegetsi bwa Kagame FPRDMI buteye muri iki gihe. Mwibuke ko twavuze ngo hejuru ku gasongero ni Kagame, munsi ye hakabaho DMI, munsi ye hakabamo igisirikare, munsi yaho hakaba FPR, munsi yaho hakaba guverinoma y'abo bahatse, abo Kagame yifuza guhaka
baba abahutu cyangwa abatutsi cyane cyane abahutu akaba aribo abamukorera akaba ariho babarizwa ariko igice kinini cy'iyo pyramide abakurikiraho akaba ari abatutsi munsi yaho akaba abahutu munsi yaho akaba babandi ndetse dukunze no kwibagirwa cyane abatwa tunavuga ngo mu myaka magana na magana yashize iyo pyramide niko yari iteye kugeza igihe cya revolusiyo muri 59 aho habonetse elite y'abahutu nabo bashoboye gushinga repubulika ya mbere bikarangira muri 1994 Kagame na FPR bafashe ubutegetsi mu Rwanda ikibazo cya mbere nibajije ndo buri muntu wese akwiye kwibaza no kuvuga ngo iyo piramide y'agatsiko k'abatutsi izamara igihe kingana iki icyo kibazo cyari icya mbere ikibazo cya kabiri nabajije abantu bagomeza gutekerezaho tuzagera n'umwanya wo kukisubiramo tukakiganiraho ni kuki icyo twise ngo ni experiment y'abahutu mbese kuba ku gasongero ndetse n'abahutu nyamwinshi ntibakomeze kuba hasi nka kwa kundi byari bimeze muri ya myaka amagana n'amagana kuki yamaze imyaka 32 gusa icyo ni ikibazo cya kabiri icyo nibajije icya gatatu icyo navuze cyakomeje kugaragara nyine muri cya gihe muri iki gihe nyine turimo ni icyo nise destruction ya elite y'abahutu ibyo ni ibintu bitatu navuze wibuke Joseph ko twari twasezeranye ko mu kiganiro cy'uyu munsi tuzaganira ku ngaruka mbese ubutegetsi bwa Kagame FPDMI akagatsiko k'abatutsi ingaruka bifite ku batutsi nubwo icyo gice cy'ikiganiro yes nubwo uyu munsi atari cyo kiganiro nyamukuru twateganije ariko reka mvuge ibintu bitatu gusa hanyuma nerekana ukuntu ibi ngibi bifitanye isano n'iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi icya mbere nagira ngo mvuge ni uko ingaruka burya ingaruka ku buzima bw'igihugu ku baturage baba abanyarwanda muri rusange cyangwa se abatutsi abahutu abatwa mu mateka yacu ibikorwa bishobora kuba uyu munsi ariko ingaruka zikazaba igihe kirekire no mu gihe abantu badashobora kurenza amaso ngo barebe urugero rwo natanga ibyabaye muri revolusiyo 59 ntabwo tuvuge mu myaka 60 yabanjirije icyo gihe iyo uza kubaza abami b'u Rwanda n'ibyegera byabo yewe n'abakoloni abakoronije u Rwanda cyane cyane ababirigi kuko ari bo bamaze igihe kirekire mu Rwanda kandi bagize ingaruka zikomeye kandi ziramba ku buzima bw'abanyarwanda ubuzima bw'u Rwanda iyo uza kubabaza uti ese amaherezo umwe muri mwebwe cyangwa se ubakomekaho umwami w'u Rwanda azajya mu mahanga amaherezo azayagwemo nta mwami wari gutekereza ko ibintu nk'ibyo byashoboka ariko kimwe mu byo twabonye vuba ahangaho n'uyu mwami nyakwigendera Kigeli Ndahindurwa watanze agatangira mu mahanga kuva igihe yahungiye muri za 60 kugeza kuri aya magingo ntiyari kubibona ndetse no muri bimwe mu myifatire y'agatsiko k'abami nubwo n'abakoloni nabo kari akandi gatsiko mu gihe byari byegereje revolusiyo 59 ntabwo wavuga ngo byose byazanywe n'agatsiko ka ba Kayibanda n'abo bantu baje kuyobora igihugu nyuma y'ubwigenge imyifatire y'ubwami muri ibyo bihe nabyo hari impact ikomeye byagize uko byagenze muri 59 cyangwa se nyuma y'igihe icyo ni ikintu cya mbere nagira ngo mvuge yuko ibintu umuntu ashobora kubirebera ubungubu na Kagame n'agatsiko ke babirebera ubungubu nyamara ingaruka zishobora kuzaba nyuma y'imyaka 60 imyaka 100 niko amateka agenda icyo ni icya mbere nagira ngo mvuge icya kabiri nagira ngo mvuge nuko guhindura piramide uko iteye
birashoboka yuko ushobora kugira ibintu byihindura muri iyo piramide nk'ukuntu mbese abami bagiye nk'ukuntu twabivuze ubushize bagiye bahindurana ariko ubwami bwamaze icyo gihe cy'imyaka magana n'amagana nk'ukuntu kuva muri Repubulika ya mbere y'u Rwanda Kayibanda yasimbuwe na Habyarimana undi muhutu ariko yego structure y'ubutegetsi yagiye mu bakiga abahutu b'abakiga ariko ntago byahinduye kuri ideology ya regime cyangwa se ngo bigire icyo bihindura uko abantu bakurikirana akazi hejuru aho ngaho nk'ukuntu byari bimeze mbese igihe cya MLN no kuvuga ngo muri piramide hashobora kugira ibintu bigenda bihinduka ko gatoya ariko ntabwo ibyo ngibyo biba bivuze ngo uko ubutegetsi buteye birahita bihindura bihirika ya piramide urundi rugero rwo nabaha nuko nyine wenda mu bihugu byo duturanye mu Burundi nk'ukuntu abantu babizi kugeza igihe bankuru nziza bagiriyeho ubutegetsi bwari mu gatsiko k'abatutsi ndetse mu gisirikare Micombe hasimburwa na Bagaza Bagaza hasimburwa na harya yasimbuwe nande ndibagiwe asimburwa na Buyoya ariko urumva ko kugeza igihe cyaba nkuru nziza baziye structure yagumye muri ako gatsiko k'abatutsi ariko kandi kugira ngo hagire n'ikintu gihinduka muri iyo piramide iteye ityo nk'ukuntu imeze kwa Kagame na FDMI muri ako gatsiko k'abatutsi hejuru aho ngaho ni ibintu za elite zirwaniramo ahubwo kugira ngo zitakaze n'umwanya na pozisiyo ziba zifite muri iyo piramide bashumuriza abanyarwanda bose baba abahutu cyangwa abatutsi cyangwa abatwa mu bikorwa by'intambara mu bikorwa by'ubwicanyi bivamo za genocide murabona kugira ngo haveho kariya gatsiko ka MLND CD FPR yabisibaniyemo cyane yabirwaniyemo cyane na MLND CD bivamo intambara bivamo za genocide ebyiri kugeza kuri aya magingo agatsiko ka of course agatsiko ka MLND CD kavaho noneho piramide yubakwa bundi bushya agatsiko kari hejuru atari MLND CD noneho ari FPR nabo nako gatsiko k'abatutsi mbese icyo gicyo nimo kuvuga turaza kugisubiramo mu mwanya tureba uko ibintu byifashe muri RNC nibyo bamwe batekereza ngo bashaka kuvanaho ubutegetsi ibyo bagambiriye kubera ko murabona nyine nk'uko tuvuze ukuntu FPR yasimburanye na MLND ariko yego abahutu bakagaruka hahandi aho bamaze imyaka magana n'amagana ariko ntacyahindutse mu Rwanda icyahindutse gusa nuko Kagame n'agatsiko k'abatutsi noneho bagiye ku gasongero n'abatutsi bakaba bumva ko hari ahantu bari muri iyo society ariko urumva ko strictly y'ubutegetsi ntacyahindutse icyo ni ikintu cya kabiri nagira ngo mvuge icya gatatu nagira ngo nsorezeho kugira ngo nyamukuru tugaruke muri iki kiganiro nuko ingaruka zo zirahari kuko ntugomba no kureba kure ngo urebe ingaruka ku batutsi icya mbere cyo murebe ukuntu urwango hagati y'abatutsi n'abahutu rwiyongereye kuko ibyo tubiziranyeho nubwo FPR nako gatsiko nibyo bigisha mu ngando bakigisha mu mahanga muri propaganda yabo bavuga ko ikibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge cyarangiye u Rwanda rwabigezeho ariko turabizi neza yuko ahantu habaye intambara hakaba genocide ebyiri yahitanye abatutsi n'iyahitanye abahutu hakabaho ubwicanyi bukamibije no muri society noneho nk'ukuntu twabivuze no mu kiganiro bushize iyo marginalization mbese kumva abahutu bari hasi ahandi ho bamaze igihe kirekire ibyo byose ntabwo bituma ubumwe n'ubwiyunge bugaruka ahubwo byazanye abantu kurushaho kwangana muri society nyarwanda bitaretse n'abahutu ubwabo
kuko ibyabaye muri mirongo urwenda na kane urwenda kugeza urwenda na kane hagati y'abakiga n'abanyenduga murabizi Joseph hanze ahangaha ukuntu ni ibintu byo nagiye mbona nta numvaga nta metriza neza nagiye mbibona ko rude ibyo bintu byo mwajyaga mutubwira by'abakiga n'abanyenduga ko ari ikiriyarite y'u Rwanda dufite kandi ubu ngubu nibyo nibyo FPR-DMI ikabirushaho noneho kwenyegeza umuriro no kubibiba hagati y'abatutsi n'abahutu ndetse na hagati y'abahutu ubwabo icyo kiragaragara mu batutsi murabona inzangano zo Kagame akomeje kubiba n'uyu munsi nahoze sinzi umuntu wanyoherereje ka clip ndeba uriya mwana uriya mutegarugore ukiri mutoya ndavuga Diane Rwigara arimo kubwira abapolisi abapolisi nyine bataye bari barafungiye nyine nako bafungiye bishe se ubu bafata umuryango barawufunga nawo ariko nahoze nibaza mvuga nti nko ku muntu nyine nka Rwigara wo twese tuzi abantu babaye muri FP tuzi akamaro yagiriye FP kuba noneho umupfakazi yasize n'impfubyi yasize Kagame abafata bene kuriya nabo abatutsi yica amanywa n'ijoro abo benshi bo bakomeye bo tuzi nka ba Patrick Karegeya n'abandi abicaye ku gatebe n'abandi bahunze ndavuga batwebwe izo ni inzangano zikomeye cyane yabibye mu batutsi nazo n'ingaruka ikomeye kandi barwa kuri Kagame FPR-DMI hari ikindi cy'uko ubungubu Kagame yakwiminarije abatutsi iyo muri za stereotype murabizi Joseph nkamwe mwakuriye i Rwanda nakuriye mu buhunzi ntabwo twabyumvaga cyane ariko umuntu yabyumvaga no kubabyeyi nabo babyivugira bavuga ko abatutsi ari inzoka ko basangira amaraso ariko badasangira amata icyo ni za stereotype abantu bavuga muri za minsi zabo ariko nawe imagine mu bahutu ukuntu batekereza aba bana b'abatutsi kuva muri za mirongo urwenda mu ntambara ya FPR na MLN murebe abo ukuntu bakoresheje bariya bana nk'ibyo Musoni yakunze no gusobanura ukuntu bishe abana b'abatutsi baturukaga mu Rwanda ukuntu mbese ukuntu bishe abantu muri FPR ukuntu barimbuye abahutu mu Rwanda ukuntu babakurikiranye muri Congo ubu hari generation y'abana b'abatutsi bo mubona hariya baba ba ofisiye kandi abenshi baje no mu Rwanda bavuye muri Uganda bakiri n'abatwari ba kadogo barakura baba ofisiye baba abakoloneli baba abajenerali baba amamajoro ariko iyo ni generation y'abana b'abatutsi Kagame yakriminalije impact kuri bo mu bihe bizaza n'imiryango yabo na impact kuri society nyarwanda ni ikintu umuntu adashobora kwirengagiza iyo ni impact indiyo twavuga indi impact iyo navuga ubu hari abantu Joseph yisubiza amaso inyuma ugatekereza tuvuge abantu bari muri executive committee mbere y'uko tujya muri biriya bintu bya Arusha mbere y'uko abantu baza kuri Sende ukareba abantu bari muri executive committee ya FPR ukareba abantu bashyigikiye FPR baturukaga mu ntara hirya no hino mbere y'uko tuzi Rwanda ukareba abantu bari muri leta cyagihe bishyiraho leta muri ba 6 bere barabyibuka neza mu kwezi kwa karindwi muri 1994 ukareba bamaze impaka ukareba ba Tito Rutaremara n'abandi umuntu wabavuga umubaruka ukawurondora wose ariko abo bantu barazimiye muri kategori yo nakwita nayo nka kwa kundi twavuze ngo ni destruction ya elite y'abahutu ariko hari na destruction ya elite y'abatutsi kubera ko umuntu ushobora kujya sinanavuze n'abasirikare abajenerali bicaye ku gatebe abandi bari aho ngaho bayura nyine iyo nayo ni destruction ya elite y'abatutsi uretse ko hari n'abandi bari muri leta bafite imyanya mu ma za universite n'ahandi hirya no hino nabo ubu ngubu umuntu yakwita ko ari abantu bapfuye bahagaze kuko umuntu w'umugabo udashobora kugira ijwi
ngo avuge ati niba mvuye muri leta nshobora no kugenda nkikorera ubucuruzi nkakora n'ibindi akaba abari aho ategereje ngo afande azangenera kandi urumva wavuye muri leta wenda wasezerewe no mu gisirikare na FPR ntukirimo nzabaganga benshi bicaye mu Rwanda hariya babujije no kuba bagira batyo ngo batere turo bajye aho bize bijye ubuganga cyangwa se bize n'ibindi bafite amadoktora umuntu akaba ari aho ace ategereje ngo afande buriya se ngo uko ataramamagango ariko wazanshikiye randevu n'afande umuntu w'umugabo ufite abana n'umugore udashobora kwinyagambura uwo nawe twamubara mu bantu ingaruka za ziyo regime ya FPR DMI Kagame FPR DMI rero ukareba ibibazo byo mu karere murebe ukuntu twavuze ukuntu abantu b'abatutsi kubera ibikorwa ako gatsiko kabo Kagame ya criminalize kandi ni DMI iri kwisonga yabyo abo bantu uburyo bicanye mu gihugu n'ukuntu bica mu karere abo no mu karere ubu ngubu haba muri Kenya muri Tanzania muri Uganda mu Burundi no muri Congo cyane cyane najyaga numva babyigamba Kagame nabaka barebe babyigamba ngo abantu rwose ngo ubu ngubu ngo mu karere ngo abantu baradutinya abantu mbese batinya ako gatsiko kabicanye nibyo koko baratinya kubera ko yaba mu president nk'ukuntu bahitanye abo mu Burundi abakuru b'ibihugu bo mu Burundi uko bahitanye uwo muri Congo Kabila uko bahitanye na n'uwo mu Rwanda Habyarimana uko bahitanye ukuntu bahora bapanga n'igihe cya gihe twatumiranye nabi na Uganda ukuntu Kagame na Museveni barebanaga ayingwe kandi buri umwe atekereza ati buriya mugenzi wanjye ibyo agomba kuba atekereza ni ukuzanyica kuko babiziranyeho ibyo bintu byose nyine bituma abantu batinya aka gatsiko ka DMI ariko ku rundi ruhande byavuyemo n'urwango abantu bafite rukomeye cyane abatutsi kubera izo za stereotype udutsiko dukora ibyaha ariko ibyo byaha ingaruka zabyo ntabwo ziguma ku miryango cyangwa se utwo dutsiko twonyine bijya ku bwoko runaka ibyo agatsiko ka Emirende Cedric kakoze murabona ingaruka byageze ku muhutu wese bikajya no ku batutsi nibyo Kagame FPDMI bakora amaherezo mu karere byabyaye urwo rwango abantu bafite abatutsi umuntu atazi amaherezo yabyo icyo narangirizaho mvuga nuko kimwe nyine mu ngaruka za bene ibyo bintu bimara igihe kirekire cyane ishobora kumara igihe cy'imyaka 30 nk'iyo experiment y'abahutu uko yagenze bishobora kumara igihe cy'imyaka myinshi cyane nk'ukuntu ubutegetsi bw'udutsiko tw'abatutsi ukuntu twamaze igihe kirekire ubu ngubu tukaba turi ku isonga umuntu yibaza ngo se iyo piramide yabo izamara igihe kingana iki ariko amaherezo nuko ari kimwe mu bintu bibyara intambara icyo ngicyo abanyarwanda bakiziranyeho ubwo rero iyo ni nko gusasira ikiganiro cy'uyu munsi Joseph sinzi niba hari icyo ari wowe cyangwa se bagenzi banjye bashoboraga kunyongeraho mbere y'uko tujya mu kiganiro nyamukuru ku byatuzinduye uyu munsi bijyanye na RNC ariko icyo navuga ni uko urebe tugiye kuvuga noneho no kuvuga ngo ingaruka y'agatsiko Kagame FPR DMI kuri opposition ariko mu buryo buri specific kuri RNC ingaruka ni izihe icyo nicyo cyatuzinduye Joseph sinzi niba hari uwashaka kugira icyo nyunganiraho mbere y'uko noneho tuvuga kuri ibyo nange nkawe niba duhere kuko bahageze duhere wenda kuri Musonera niba Musonera hari icyo wumva wakongeraho kuri ibyo ngibyo wagikora kugira ngo tubone gukomeza ku kiganiro nyamukuru
urakoze urana Joseph muvandimwe ndagira ngo nshimire Dr. Teogene ikiganiro kiza atugejejeho mbere yuko twinjira mu kiganiro nyamukuru ndumva mu by'ukuri nta kintu ndi bwongereho kuko yasobanuye ibintu bihagije ahubwo kugira ngo dukunguze uburyo umwete byaba byiza twinjiye mu kiganiro nyamukuru kugira ngo igihe kitaza kudushirana tutarangije ikiganiro urakoze muvandimwe Sixbert wowe urumva nta kintu wakongeraho murakoze cyane Bwana Joseph Ngarambe nagiranye ngushimire Dr. Teogene Rudasingwa ishengura amaze gukora koko ingaruka z'ubutegetsi bubi ingaruka z'ubutegetsi ubwo aribwo bwose hari zigaragara ko kanya akaba n'izindi zigaragara mu gihe kirekire hakaba n'ingaruka abantu batabona ko ari ingaruka ziturutse ku butegetsi ubu n'ubu urugero je navuga ni nk'ukuntu navuga cyane cyane nk'ikibazo cy'abahutu bahungiye muri Congo ku buryo yivuganye n'abantu bakubwira bati ikibazo nyamukuru dufite ni ikibazo cy'inkotanyi ariko ntabwo umuntu ashobora no gutekereza ko uretse kuko n'icyo kibazo cy'inkotanyi gihari ko hari n'ubutegetsi bwari mu Rwanda nyuma y'ubutegetsi bwa cyami nabwo butashoboye kurangiza ibyo bibazo byatumye n'izo nkotanyi zinabaho bityo abantu ndetse bakareba ikibaye ako kanya bakibagirwa impamvu n'izi impamvu ndende ikibazo kiba gishingiyeho niho nyine umuntu abonera ko ingaruka koko z'ubutegetsi bubi ni ingaruka z'ubutegetsi ubwo aribwo bwose ko hari zigaragaza ako kanya hakaba n'izindi zigaragaza mu gihe kirekire birumvikana ko mu Rwanda nkuko Dr. Teogene yabivuze ati nk'abo bakabareba baravuga bati mu karere abantu bose baradutinya ukumva babivuga bishimye bidoga bavuga ko abantu babatinya kuko abantu barabatinyaga cyangwa barabirindaga kubera amarorerwa bakoraga ariko rero nanone abantu iteka iyo batekereza ku bibazo nk'ibyo ntabwo ari ikibazo kirangira ako kanya bagitekerezaho uburyo ingaruka zabyo zikomeza zikabaho ngaho mu myaka 20, 30, 50 imyaka 100 izo ngaruka zikazagaruka kandi ziza ku banyarwanda bose ni ngombwa rero ko icyo kibazo mu kugisesengura mu kucyumva koko tubona ko ari ikibazo kirekire cyane ku buryo uwidoga ubu ngubu yenda n'ubundi abantu bagira igihe gitoya cy'ubuzima bwabo abidoga yenda izo ngaruka zizaza batagishoboye no kwidoga nka ya ntare mbese ibera kutse amenyo bigata intama yenda mu bidoga ingaruka zizaza nta nicyo bagishoboye kuramira ariko byanze bikunze ingaruka zizaza imyifatire y'ubutegetsi bw'u Rwanda mu karere ni ngombwa ko iriya myifatire izagira ingaruka zikomeye ku munyarwanda uwo ari we wese mu myaka ya vuba no mu myaka ya kera habaye gusahura muri Congo habaye intambara zahitanye n'abanyekongo n'abaturage b'abanyekongo habaye rwaserera ubutegetsi bw'u Rwanda bukomeje gutera mu gihugu cy'u Burundi mu gihugu cy'abavandimwe cy'u Burundi ndetse n'ibintu byo gushotorana byagiye biba hagati y'ubutegetsi bwa Kagame igihugu cya Uganda cyangwa n'ibintu byo kwishongora no kuvuga n'imvugo na ya mvugo bavuga ngo na kaminura muhini ku gihugu cya Tanzania n'ahandi hose imizi yashoboye kwishongora birumvikana ko ibyo bintu ntabwo bizahera ngo biherere iyo ngiyo byanze bikunze abanyarwanda abadukomokaho bazabibazwa bazagira ukuntu babyishyura niyo mpamvu rero twese dukwiye guhagurukira icyo kibazo tugashaka umuti wo kurwanya ingoma y'igitugu tukayirwanya twivuye inyuma tutekereza ko mu kuyirwanya ari no kurengera no gutegurira abana bacu ejo heza hazaza ndumva rero kuri ingibi Dr. Teogene Rudasingwa yasobanuye nta kintu kindi nakongeraho nkumva nanye nk'uko n'undi mugenzi wongera amaze kubyifuza twajya mu kiganiro nk'uko mwagiteganije murakoze
murakoze mwese yakoze cyane toje n'umuvandimwe toje ne urakoze muvandimwe six very yakoze umuvandimwe Jonathan kuvuga ukuntu nyine ibibazo biteye muri ya leta ya gatsiko ariko bikagira n'ingaruka ku bwoko bw'abatutsi bitari byo butari nabwo bwonyine mu byukuri ku banyarwanda bose. Ikiganiro cy'uyu munsi DMI Kagame yabohoje RNC. Twatangiye tuvuga ukuntu yacengeye RNC, iyo DMI Kagame yacengeye RNC kuva mu ikubitiro, icengera ubuyobozi bwa RNC rwose isigara ibukoresha icyo ishatse. Aha rero kugira ngo tubyerekane neza turi bugaruke ku kiganiro. Nawe kusi ku kiganiro ni ku mpuruza ikomeye cyane. Iyo mpuruza yatanzwe na Dr. Theogene Rudasingwa, turi kumwe rwose, dufite amahirwe yo kuba turi kumwe, hari ku itariki ya 23 Mata, ukwezi kwa kane, umwaka w'ibihumbi 2016, ni ukuvuga ko washize gusa umwaka n'amezi ane, cyangwa se amezi 16 ushaka kuba aratyo. Umuvandimwe rero wacu turi kumwe Dr. Theogene Rudasingwa yatumije inama yabashinze RNC ihuriro nyarwanda, inama y'ikitaraganya aho nk'uwashinze RNC akaba yari amaze n'imyaka irenga 5 ayibereye umuhuzabikorwa mukuru, no kuvuga umuyobozi mukuru muri twese, aho icyo gihe kuri iyo tariki ya 23 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2016, aho icyo gihe yatweruriye ko RNC muri krizi ikomeye, krizi itarigeze iba muri urwo rwego, itarigeze igera muri urwo rwego. Abari mu nama birumvikana bari abashinze RNC, bari abashinze RNC ngiye kubavuga amazina, harimo Dr. Theogene Rudasingwa, harimo Jonathan Musonera, bwana Joseph Ngarambe, ba Dr. Gahima. Abo bane impamvu mbatangireho nuko nyuma y'amezi agera kuri abiri gusa iyo krize nyine yaje kuvamo ugutandukana abo bose bavuze bane bavuye muri RNC. Harimo kandi abandi bashinze RNC ihuriro nyarwanda aribo General Kayumba Nyamwasa, bwana Jean Paul Turayishimye, bwana Gervais Chondo, bwana Jerome Nayigize iki, Dr. Emmanuel Hakizimana. Umurumva rero niba mwabaze neza ko twari abantu icyenda kuko mugenzi wacu Colonel Patrick Karegeya Imana imuhere uko ridashira, abanzi ni ukuvuga DMI ya Kagame yari yaramuhitanye, yari imaze gusa umwaka umwe urenga imuhitanye. Mu bandi bari muri iyo nama harimo abantu nabo baza muri iyo nama y'abashinze ihuriro nyarwanda RNC, ari bo Colonel Minani wari muri biro nka trezorier, no kuvuga umubitsi mukuru, harimo na Dick Nyarwaya ari Abdul Karim n'andi mazina menshi ntarondora, nawe wazaga muri iyo nama kubera impamvu cyane cyane za Kayumba, kuko yari umuntu we Kayumba rwose agahora arira ngo bamuzane ageze aho akageza muri iyo nama. Ariko ikindi cyo nuko Dick Nyarwaya ari Abdul Karim n'andi mazina yari umuntu mu by'ukuri dushinga RNC twari kumwe i Washington ku meza rwose dukora ibyangombwa byose, gusa rero aza kugira ubwoba bwo gusinya amasezerano bityo nk'uko amategeko ya RNC biteganya, ntabwo yabarirwaga muri ba membre fondateur kabone nubwo kuri radio baba basereje baba nawe birwa bavuga ko ari membre fondateur, ntabwo ari membre fondateur kubera yuko aba membre fondateur nabi 10 bari barasinye declaration, amategeko bagiye bakunda kwitwaza niko abivuga, niko statut bivuga, niko nyine bivuga. Dr. Theogene rero icyo gihe urahibere noneho ngubu nyuma yaho washinze New RNC hamwe na Musonera nanjye, uravuga uti RNC iri muri crisis ikomeye cyane itarigeze igera muri urwo rwego, watanze option enye, inzira enye zishoboka mu bihe nk'ibyo ngibyo bya crisis, bya crise iyo organization yose yibigezemo ikaba igomba gushakira muri izo nzira enye. Muri izo option, muri izo nzira enye harimo ugutandukana, ibyaje kuba nyuma y'amezi abiri gusa
iyo nama ibaye abari bagamije gusenya uhuru nyine barimo yo DMA ya Kagame bakagira nyine uko bashoboye kose ibiganiro ntibibe umuvundo ugakomeza induri gakomeza bityo isenyuka rikaza nkuko byaje kugaragara tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi umwaka uwo mwaka nyine w'2016. Icyo nakongeraho hano mu nteruro mu guterura kino kiganiro nuko na 6 musanga mfura turi kumwe hano mu byukuri yakurikiranega hafi cyane ibyo bibazo dore ko ibyo bibazo byari biriho bibyinisha muzunga RNC byari byarabanjije mu mpera z'umwaka w'2014 niba nibuka neza mu kwezi kwa 9 byari byarabanjije muri FDU mu kucamo kabiri ibice FDU birumvikana passion ziba zigenza nyina bo bose ariko ni uko kuboko kuba kutagaragara kwa DMA ya Kagame kukaba kwari kubifitemo uruhare dore ko bamwe mu bakorera DMA ya Kagame bagize uruhare rukomeye cyane mukumvisha abantu bamwe na bamwe bo muri FD yuko ubuyobozi bwa RNC bushyigikiye ko bacikamo kabiri ibitari byo mu byukuri nagira ngo Teogene Rudasingwa Dr. Teogene Rudasingwa iyo amadosi yose arayazi byamwikubitagaho noneho rero aza kuduhamagara nk'abashinze ihuriro muri iyo nama yo ku itariki ya 23 z'ukwa kane umwaka wa 2016 ati ihuriro ryanyu rigeze habi cyane turebe icyo dukora nagira ngo rero mu gutangira rwose iyo crise mu gutangira kino kiganiro nako aho yatubwiye agati turi mu makuba turi muri crise turi mu muhengeri nagira ngo dutangize muri studio bashyiraho aga clip kamwe kambere turakoresha ama clip atatu clip ya mbere yaragiraga iti mu byukuri uwo munsi ni Dr. Teogene Rudasingwa wenyine wavuze amasaha abiri arengaho gatoya amasaha abiri hafi n'iminota 15 ni wavuze wenyine ubundi dusezerana kuzakora indi nama yaje kuba ariko ikaba mwinduru abo bose bashaka ko RNC ishenyuka bakaba baratumye habaho induru ibiganiro ntibibe ibyo tuzagenda tubigarukaho ariko uwo munsi rwo ku itariki ya 23 z'ukwa kane 2016 Dr. Teogene Rudasingwa rwose usa n'uwari wavugiwemo n'umwuka wera ibibazo yabivuganye ubushishozi nshaka gusangiza abari watwumva nagira ngo muri studio niyo muri umunyumva mushyiri iyo clip ya mbere ngufi iyo clip ya mbere ni ngufi ni iminota nk'ibiri aho yavugaga ati hari umuntu wambaje mu mahoro ati harimo mobilisation y'intambara kandi gisinabizi umukuru w'ihuriro mubarishinze yewe n'umusirikare Dr. Teogene ni n'umusirikare yari umusirikare wo mu rwego rwo hejuru yari major mu ngabo n'ibindi byose bikomeye muri FPR ariko rero ibyo byose byabaga nk'umukuru atabize ibyo bintu by'agatsiko by'udutsiko nibyo nyine yaraje kudutekereza natwe biradutungura kuko natwe twagira tubyumva ariko ntitumenye yuko ibintu bigezaho ngaho ntitunamenye yuko umukuru udusumba twese atari nawe abizi nawe yabibwirwaga nkundi muri studio ni mudufishyiremo iyo clip ya mbere noneho tubone gukomeza ikiganiro cyanye na n'ikibazo jyewe Rudasingwa naba mfite gusa kiri specific what is it urundi rugero rwa gatatu rwo nabaha rujyanye n'iyi period yo turimo umuntu atakimenya what is going on muri organization haciye igihe narabwiwe n'umuntu wo mu mahoro ampamagaye yambwiye atari ko ibintu byo ku mobilizingira bya mobilization iyo dukora iciye muri raditahuka turabizi inise n'ibiki ati ibintu by'uko abantu twakunda abantu baba baca amarenga yuko dukwiriye kuba tumobilizingira intambara ariko duciye muri raditahuka ndamubwiye ntabwo mbizi ndam 100% sure yuko namubwije ukuri ko ibyo bintu ntacyo mbiziho
ndabimbwira njangu umuntu wigeze kumbwira as a by the way in passing much later ni providence wigeze kumbwira ati twa burya Boston twakoze inama ati n'amahoro ati kwa buryo twa mobilizing ibintu bya resources now and that's good now naje no kubaza my colleagues hana no kuvuga Chondo Jerome treasurer na secretary general nibi byo bintu bafite icyo babiziho bambwira ko ntacyo babiziho now once again I would like kuzaba kubaza muri colleagues twese ko duteraniye aha ngaha niba hari ikintu cyo kumobilizing resources gikoresha organ ya organization aho ngaho clipo iki cyutarangije uti gikoresha organ ya organization icyo ntazi icyo biro itazi icyo kintu cyaba gishingiye kuki cyaba kigamije iki niko mu byukuri yo clip irangira aho ngaho yacikiye itarangiye nagira ngo Dr. Theogene iryo jwi ryawe uraryumvise ku itariki ya 23 z'ukwa kane umwaka wa 2016 washize amezi 16 wumvise ibyo bintu bavugaga uvuga uti umuntu atakimenya what is going on muri organization kandi wari warayishinze wari uyikuriye wari yewe n'umusirikare havuga ibintu bya gisirikare ariko utabize ukavuga uti ibyo bintu binakoresha organ ya organization ni ukuvuga raditahuka nkaba ntabize biri kabitabize ati icyo kintu cya mobilisation cyaba gishingiye kuki cyaba kigamije iki mu byukuri urumva ko ibyo wavugaga ni nabyo ubu ngubu umuntu yagombye kwibaza kandi ibintu bigira ingaruka nyinshi cyane kuri organization ku banyarwanda kuri opposition ku isura ya opposition ijambo ni ryawe kuko n'uwundi ibyo bintu ni wabivuze natinze urakoze Joseph ko kunyibutsa niyumvise urumva ko wenda mwijwi sinzi niba agahinda n'umubabaro byumvikana neza ariko hano Washington byari ninjoro mwebwe ngira ngo hari mu gitondo nka kwa kundi twakoraga inama ariko byari bihe koko bikomeye cyane uretse nk'umupfumu ntabwo naraguraga ariko urabona ko ibyo twavugaga amaherezo kwa kundi bavuga ngo iryavuzwe riratashye niko byagenda ubu ngubu turi mu bihe twumva inkuru yuko RNC ngo abayobozi bayo bakuru bahuriye Afrika y'Epfo ngo bafite ibiganiro byo kureba uko ibintu byifashe uretse ko bya bindi ibyo twababwiraga nyine icya mbere kiba kigaragara ko organization yasenyutse nuko ibyinshi bivugirwamo umuntu atanabishakishije cyane biragenda bikakugeraho wicaye ahangaha kuko ngira ngo mwese Joseph mugomba kuba muzi nk'ukuntu binsanga ahangaha ibyavugiwe muri iyo nama turabizi muri iyo nama y'Afurika kimwe rero mu bintu byo twa umuntu yababwiraga avuga ati bimwe nibyo bimaze kugaragara icyo twavuga ko igiye gusenyuka igacikamo ibice ibyo byarabaye ntabwo twaraguraga uretse ko cya kindi cyo nababwiraga ngo abantu mbese kwidekarara ko bahombye cyo mu cyongereza bita kuba bankrupt aho kugira ngo bakomeze bahomba kandi muri urwo ruhombo mu bintu bya politiki uruhombo cyane cyane mu rugamba nk'uru ngurwo turimo opposition igerageza kurwana na buriya butegetsi bw'agatsiko ka Kagame FDMI habamo impfu cyane namwe musubize amaso inyuma murebe abantu RNC imaze gutakaza ari abashimutswe ari abishwe ari abafunze
ari abandi tutazi aho barengiye mubare neza noneho murebe no muri opposition no muri FDU kuko hari byinshi bikorwa no muri opposition iba bifite ingaruka no ku munyarwanda usanzwe yewe atari no muri RNC ariko wenda bari abantu kari agatsiko bashobora kubakekeramo ibyo urwo ruhombo rero rwo cyane cyane dukwiriye no kuba twamagana uyu munsi tuvuga ko ibyo ngibyo byo twababwiraga ngo RNC uko yari iteye irya gihe muri rya joro nababwiye ariya amagambo ndetse rimwe sinzi niba ngarambe rimwe muzarebe niba ari ngombwa n'iki kugira ngo wenda iyo diskuru yose nabagejejeho wenda rimwe muzarebe nzayishyiraho nabitekerezaga cyane ahubwo nabitekerezaga cyane nzayishyiraho abanyarwanda bayumve bazumva ibibazo byinshi yes icyo rero tuvuga ko abantu hari igihe bagera hari igihe utangira business wabaye muri business Yosefu ukagenda ukavuga uti iyi business yarahombye reka ndebe uburyo nyikinga ne ukomeza gutakara ariko muri politiki nk'uko umaze kubivuga impamvu ari bibi cyane bifite ingaruka zikomeye cyane ni uko guhomba bibamo impfu kubera ko guhangana na Kagame FDMI habamo urupfu ibyo rero nibyo twababwiraga ngo bemere ere bavuge bati reka duhindure ku mikorere cyangwa tubabagaba tuvuge ngo ibi bintu byabaye bankrupt byarahombye reka tubizemo twe gukomeza ku expose abanyarwanda ngo babigwemo ibyo banze kubikoza barahanye tumaze gutandukana nabo barahanyenyeza ariko urabona aho tuvugira uyu munsi nagira ngo nabivuge ntabwo nari nakagejeje ahangaha kubwira Kayumba ndahamya ko azagira umwanya wo kumva iki kiganiro yumve icyo mubwira ariko uretse nawe na nayigize iki witwa ngo ni chairman wa organization na Chondo ngo ni vice chairman na secretary general wabo Hakizimana Emmanuel Hakizimana na treasurer Corneille Minani mbabwire yuko organization iyo bavuga ngo barayoboye ubu ngubu yabaye bankrupt kandi ba bankrupt ye expose abanyarwanda amanywa nijoro bapfa umugenda kugeza kuri aya magingo kandi noneho bakajya mu bintu bisa nka deception now reka ngere kuri icyo kintu cyo kujya abantu wibuke neza Yosef iyo twagiraga mu bibazo bikomeye cyane nagiraga nya Kayumba akavuga ati vayo South Africa ubundi nkabisaba nkajyayo turi mu bibazo cyane ntabwo ari umuntu aho wisi Mark habaye Imark yabona ibintu byashyushye cyane atariko reba abo ngabo nyine ba Chondo bakundaga nyine kumva ko bagiye guhura na Kayumba aho bari buvane sinzi ibitangaza bimeze bice bati tujye South Africa bakajyayo ubwo wagiye South Africa nawe akaba afite ibyaza abeshya abandi ko yihuriye na mwenyewe niko babyitaga yahuye na Kayumba buri gihe ibintu byo guhamagaza abantu South Africa biba iyo hari crisis zikomeye cyane kandi zatewe ahanini na Kayumba kubatumije abantu akabatumiza igihe tuzi neza ko abo yise ngo ni ibyegera bye abo yise ngo ni nka top mbese commanders yo hejuru nk'ukuntu Kagame ubu ngubu baba barati James Kabarebe akavuga Nyamvumba n'abandi n'abayobora DMI urebe ibyabaye mu mwaka umwe gusa aho dutandukaniye na ako gatsiko ko yakoreshaga nyine kutwuka inabi no gukora amarorerwa iyo batumwe na DMI i Kigali urebe muri icyo gihe ibyabaye top commander we yari Nkubana Major Nkubana wagize icyo tukajya twumva abantu yageze i Kigali na abantu bamwe bakabivuga kwinshi ngo ntibazi niba yarashimuswe niba yaragambaniwe cyangwa si niba yarasubiye mu bamutumye jyewe mu information yo mfite icyo jyewe ntekereza kandi mfite gihamya nuko Nkubana we yari mu bari baratumwe na DMI ni ukuvuga ngo kamanda we mukuru
wa mbere yasubiye mu bamutumye. Kamanda wa kabiri uyu nguyu mwumva uyu munsi turavuga ibintu kandi tutabica iruhande kubera ko n'ubuzima bw'abanyarwanda. Kamanda wa kabiri ni Mike Rwarinda. Mike Rwarinda ubu ngubu ufungiye muri Tanzania. Afungiye muri Tanzania mu gihugu cy'abaturanyi kimurega yuko akorera I Kigali. Ni igihugu Tanzania igihugu cy'igihangange mu karere uwo nguwo Mike Rwarinda afungiwe yuko akorera DMI uwo ni uwa kabiri. Uwa gatatu muri uwo ni kamanda we rwose kandi ibyo ngibyo yirukankagamo hirya no hino ni ibyo ngibyo nyine ubwo tureza kugira umwanya wo kugira icyo tubivugaho mu kanya. Kamanda wa gatatu ubwo ni bamwe top commanders nk'ukuntu bavuga batatu kera tukiri mu ntuza mu gishugi muri FPR ni nko kuvuga ngo commanders ba Kagame no kuvuga Sam Kaka ukavuga Ndungute wenda ukavuga na undi commander wari ukomeye wenda na Kayitare. Kumva commanders batatu iyo tuza kumva ngo commanders batatu ngo bose bakorera igisirikare cya Habyarimana ngo wa gatatu utavuze izina cyangwa bari gufashe nange sinjibuka nizo nduba yitwa Polo wavuye muri Afrika y'Epfo gata. Oya so simvuga batashye ndavuga abakirimo kandi bafite imyanya ikomeye n'umwe muri ba vice president ndavuga Micombe. Yego. None se Kayumba arabiyobewe inshuro nyinshi twabigane gye ubwanjye ndaganiriye newe mubwira icyo kibazo naho gituruka hirya no hino mubwira inti ni wacu kandi ubwo ubwo ni ba commanders batatu bakorera DMI bari mu buyobozi kandi bakomeye cyane kandi bitwa ngo barafasha ngo Kayumba ngo gutegura intambara yo kujya kurwanya DMI. Na wumve sinzi niba abantu rimwe na rimwe ukuntu bashobora gutekereza none se DMI yarimo gutegura uburyo izirwanye niba commanders batatu aribo bari ari ibyegera bya Kayumba noneho abo ngabo nibo bategura uburyo hazaba intambara noneho iyo ntambara ikaza ivanaho DMI. Ibyo ngibyo rero iby'uko RNC yacengewe kandi ibyo twahoraga tubiganiraho nkabibwira bagenzi banjye abo bacondo bose barabizi na bakayumva yuko na bimwe muri ibi bihugu bikidufitemo icyizere bitekereza ko hari promise dushobora kuba dufitiye abanyarwanda ko wenda natwe tuzagira akamaro bajyaga batubwira batari ko kumwacongeye mu bucoricori kumwacengeye mu bushorishori nkasaranganya nkatekereza se nkareba muri ba colleague muri biro politique nkareba abungabo kuri ba founders bose nkavuga intari ko se muri aba bantu bose uwo bavuga waducengeye ukorera DMI yaba ari nkani bikanshobera. Nicyo ngicyo wenda nabandikiye aho ngaho kugira ngo namwe mugire icyo mwongera wari cyo nagira ngo mvuge ni iki ngiki. Nuko icyo navugaga muri rya joro yuko RNC izacikamo kabiri ibyo byarabaye icyuko iri bankrupt. Iyo abantu baza kuba abagabo bari bakwiriye kuvuga bati byararangiye ibi ngibi ntabwo bigishobotse reka turebe ibindi bintu bishya. Ibyo rero nagira ngo mbwire Kayumba na Chondo na Nayigiziki na Ninani na Habyarimana Hakizimana yuko ibyo bintu byo barimo ari ibintu byacengewe completely na DMI ikabisenya ahubwo ibyo barimo kubeshya ababakurikiye nicyo kibazo. Ubwo wenda nitugera kuri icyo ngicyo cy'abakurikira abantu bakomeje kubabeshya ngo ari ibyo barimo kandi ibyo ngibyo ari nka kwa kundi umuntu agenda agashyiraho ibya bindi byo bita umutego. Umuntu agenda agashyiraho umutego ukagenda ureshya abantu bose bakagenda bawisukamo bakawushiriramo. Niyo situation ya RNC ubu ngubu kubera ko hari abanyarwanda benshi baba mu gihugu no hanze yacyo bari bafite icyizere kuri RNC cyane cyane n'ibintu bya platform na FDU byo twari dusangiye na PES na PDP na Mahoro
abantu bari bafite icyo cyizere cyarayoyotse completely, nta kigihari. Aba mu banyamahanga baratureba n'inseko gusa, batekereza bati abanyarwanda koko nubwo badakunze Kagame, bamwe bakavuga abamushyigikiye tuvuge nk'Abanyamerika n'Abongereza bakavuga bati reka twigumanira uyu nguyu nubwo ari ikigo gicica bene wabo, ariko ni ikigo cyacu. Abanyamahanga nta confidence bagifitiye ubu ngubu opposition. Icyo kibazo rero ni ikibazo kiremereye cyane. Iyo abantu bakomeje bagenda basanga ikintu kandi bajya mu kintu gifitemo danger, cyane cyane ko danger yo gupfa, ibyo ngibyo niyo mpamvu uyu munsi tugomba kubivuga kandi tukabivugisha ukuri, kandi tukabwira Abanyarwanda ngo be kuba ibitambambuga, be gukomeza kujya mu bintu bibasenye. Ntabwo ntawe tureheje ngo naze mu byacu. Urugamba rwo rwatangiye twebwe tuzarukomeza igihe ruzatwara icyo ari cyo cyose. Ariko abantu be gukomeza kuba ibitambambuga bakurikirana ibintu bazi ko bibaroha ntaho bibatwara. Nicyo ngicyo nabandekeye aho ngaho Yosefu. Ndagushimiye cyane Muvandimwe Theogene, watangiye uvuga uti wunga mu byo wavugaga muri bimwe wavugaga bishoboka, uza rwose gusoza ugira uti organization, ni ukuvuga ihuriro Nyarwanda RNC yabaye bankrupt, yarasuruye mu by'ukuri, ni ukuyumva gusa ku izina, isigaye ku izina gusa. Utanga ni rwo rugero rwa ba top commanders mu by'ukuri. Kayumba yajyaga yibwiraho wenda ko bamukorera, gusa kica amatwi kuko bamwe yari yarahawe amakuru afatika. Natwe twagiye tuyamuha mu by'ukuri ibyo wavuze, nanjye narayamuhaye ubwanjye n'abamusone barayamuhaye umusone, ngiye kusaba kuba yakunganira. Ndetse wabavuze n'amazina, ariko hari n'undi wari muri Afurika y'Epfo, mu kapiteni Jonathan twibutse izina rye, nawe rwose wagize gutya we arataha ku mugaragaro nyine, binavuga mu nyamakuru izina uraza kuritwibutsa Jonathan. Ijambo ni ryawe rero muri icyo kiganiro cyo ku itariki ya 23 z'ukwa kane umwaka 2016, twateruye tumva clip yabyo, turaza kumva n'izindi ebyiri. Icyo kiganiro nako si ikiganiro yari intabaza mu by'ukuri. Theogene Rudasingwa wari ukuriye ihuriro Nyarwanda RNC yari yarashinze kimwe natwe, yaratubwiraga ati ibintu bimeze nabi. Jonathan Musonera nawe wari uhari kandi ingaruka z'uno munsi urazizi, nibyo bariho bafindafinda hariya muri Afurika y'Epfo, amakuru turayafite. Nubwo bakoze muri icyo kintu cy'ubwiru ngo abasivili ukwabo, ngo abasirikare ukwabo, mu by'ukuri guhisha ibidahari, ibintu bya sinzi deceptive, sinzi ukuntu wabivuze, bya tromperie mu Gifaransa, no kuvuga ibintu mu by'ukuri by'amanyanga byo kubeshya bya escroquerie. Jonathan, ijambo ni ryawe, nyuma nze gusaba mugenzi wacu Musangamfura nawe wakurikiranaga ibyo bintu hafi cyane, nawe nze kumusaba gufata ijambo. Jonathan, ijambo ni ryawe. Urakoze Bwana Joseph, urakoze Muvandimwe, ngushimire cyane kandi nshimire nanone Dr. Theogene, ikiganiro tugezeho. Mu by'ukuri nanjye nakwifuza ko iki kiganiro cyangwa se biriya Theogene yatugejejeho ku itariki 23 z'ukwa kane, niba nibuka neza, umwaka wa 2016 na 16, ko wazagishyira kuri radiyo cyose abantu bakakiyumvira bakumva uko ibintu intambara twarimo. Tumaze igihe tuvuga, bamwe baca ku mpande bavuga ngo irange atari byo, noneho bazabyiyumvire. Ikindi namwunganiraho ni uko mu by'ukuri ibi bintu byose byize top commanders za Kayumba, amakuru yose yari ayafite kuva mu 2015, yari afite n'aho bagiye bahurira n'aba Kigali, yari afite ibyo bagiye babaha cyangwa se baremereye, yari afite evidensi zose zishoboka, ndetse cyane cyane kuri Mikondero we yari afite ibintu byinshi bihagije, ku buryo ijambo rya nyuma yavuze ngo nubwo
avugana n'abari Kongo nta ntabwo ngashobora kubakorera tumwereka nyine uburyo nyine abakorera tumwereka ibintu byose ibindi nawe yari abifite ariko kubwo ibyo yari agamije byo kumukoresha cyangwa se undi nawe akamukoresha mu gusenya RNC ibyo yibwiraga wenda ko azabonamo inyungu ari byo byaje kumuberamo ingaruka undi ni Major Nkubana akinjira muri RNC habayeho n'ikibazo cyo kumukurikirana kubera ibyaha yari yarakoze mu Rwanda by'ubwicanyi yari yaranafungiwe yaranakatiwe bazana dosiye yo kugira ngo kabari barayohereza kugira ngo bamufate bamugabiye mu Rwanda icyo gihe bagiranye amasezerano yo kubakorera cyane ko we nta n'ikibazo yari anafitanye nabo ahubwo ikibazo yari afite ari uko yari yarafungiwe ubwicanyi yarakoze mu Rwanda aho yishe uwo wari fiyanse we ndetse yica n'umwagoronome tutibagiwe ko ari n'umujenosideri wamaze abantu mu majyaruguru cyane cyane umujenosideri ukomeye cyane nkuba na Major Nkubana ibyo rero nyuma yaje kwemera mu by'ukuri akomeza akazi yari yakoraga na mbere ibyo byose nabyo ndibuka ko nabiganiriye na Kayumba ndi mutekerereza uko bimeze arambwira ngo arabizi ambwira n'ibiganiro nyine bagirana nyuma ndamubwira nti ibyo byose byo kintera impungenge ni ubuzima bwawe kuko aba bantu urabizera kandi nanone bakorana na Kigali kandi uzi neza sisiteme ya BMI niyo wayubatse ukuntu iteye ejo bazabakoresha bakwica nyuma icyo rero nagombaga gukora cyangwa n'abandi twese information twamuhaga ntabwo twamutegekaga kuzemera cyangwa kugira ikindi azikoresha ubwo niwe wahitagamo icyo yabikoresha kuko ubuzima bwe cyane cyane muri Afurika hariya twabonaga ko bashobora kuzamwica cyane ko bari baramugeze inshuro nyinshi na nyuma yaho bari bamaze kwica Colonel Patrick Karegeya abireba kandi agambaniye nabo yitaga ko ari inshuti ze irya Rwarinda uri gufungiye muri Tanzania we amakuru ya nyuma nayamuhaye ku itariki 22/11 2011 muri 2015 aho yari yaramutumye muri Tanzania ibyo yagiye akorana n'abantu Kigali bamusanze kuyo aho yari ari ku kabari kuri hoteli abantu bakoranaga ndetse tumuha amakuru yuko ashobora kuba yambuka akajya mu Rwanda akagaruka nabwo yaje kumbwira ngo ni abantu bashobora kuba batamukunda ngo bamubeshyera kandi nyine tumuha n'amazina y'abamwe bari muri South Africa bakoranaga nawe abari muri Tanzania bakoranaga nawe nabyo abigira arabihimira bigira ngo ibi byose ntibikwiye kugaragarira amaso y'abantu mu by'ukuri cyane ko hari n'abandi muri RNC bakoranaga na Gema i Kigali kandi nawe ubwe abakoresha bakaba bamwe ubungubu basa nk'aho bacecetse iyi mvuga Kayumba arabizi ariko urebye icyari kigamijwe n'iki hagati aho ngaho kuri Kayumba mu by'ukuri kwizera abo yari azi neza ko bakorana na Kigali ni bimwe by'umuntu wubatse BMI kuko BMI yibwiraga ko nubwo waba uriya bishobora kugikoresha ukamufasha kugera ku byo ashaka ariko ntarebe ko nabo bashobora kumukoresha kugira ngo babashe kugera ku byo bashaka
Wewe yara ni nabyo bikuri nako bimeze kugeza ufu abari abatutsi bari muri RNC yiraza ko wenda bazamufasha gufata RNC kuko twebwe twari twa ibyo yifuzaga kugeraho atashoboraga kubigeraho tukirimo ni nayo mpamvu byinshi yari yaratangiye kugenda abikora inyuma yacu tutabizi yibwira ko tutabizi ariko mu by'ukuri amakuru yose twari tuyafite ari nacyo cyatumye umuhuza w'ibikorwa mukuru wa Dr. Tezen wari umuhuza w'ibikorwa wa RNC kuri iyo tariki yashyize ibyo bintu byose hanze aravuga ati sinshobora kugomba kuyobora organization iteye itya mbere inzira imwe muhitemo iyo mushobora gukoresha ibyo byose niba tutari bubyumve none muzabikurikira neza mu by'ukuri umuntu wari very very dangerous muri ibi bikorwa byose wakodinitingaga ibikorwa bya DMI ya Kigali na DMI ya RNC Kayumba ni Micombero ni nawe bagerageje gukoresha mu gusenya FD kuko niyo yari misiyo ya mbere yo kugira ngo basenye FD kubera ko batari bushobore kuzakoranya na nkiko wari uyiyoboye na Musanga Mfura bo bavugaga ngo bakorera RNC ibyo rero byarashobotse byarashobotse kuko babashije kubisenya nyuma icyagombaga gukurikiraho mu by'ukuri ni RNC bakoresheje kugenda basebya umuhuzabikorwa mukuru ndetse batibagiwe na mukuru we Dr. Gahima batibagiwe nanjye na Ngarambe Joseph ibyo byose tubifitiye gihamya tubifitiye ibimenyetso nibagerageza rwose no kumva bifuza ko hagira n'ibihakana ibimenyetso byose tuzabikira ahagaragara kuko turabifite ibyo rero igituma tubivuga ni iki ni uko DMI yamaze gucengera mu by'ukuri opposition twabivuzeho mu biganiro byahise twabivuzeho inshuro nyinshi ko opposition ikwiye gufungura amaso igatega amatwi ikitonda kuko igihe batari basobanukirwa imikorere ya DMI opposition irasenyutse kandi isenywe na RNC DMI ya Kayumba ibi byose uko byagiye bikurikirana mwarabibonye ibinyoma bagiye babeshya amafaranga basahuye abantu kuva mu mwaka ushize mu mpera zawo no mu ntango zawo umwaka wa 2015 mu mpera zawo na 2016 mu ntango zawo aho bavugaga rwose ko mu kwezi kwa kabiri bazaba bakoze igikorwa kigaragara ibyo byavuzwe n'uwitwa Dick Nyarwaya cyangwa se Abdul Karim kuri radiyo itahuka amafaranga bamaze abantu baratakamba n'uyu munsi wa none ko ibyo babasezeraniye batabishoboye kandi barabatwariye n'imitungo aha rero ikibazo gikomeye ni uko abanyarwanda mu by'ukuri ndavuga cyane ari impunzi ziri hanze kubera gutinda mu buhungiro cyane byatumye basa nk'aho badatekereza neza ku buryo bakwiye kureba batese amafaranga yacu turayatangira iki ibi ngibi umuntu avuga ngo arategura azabigeraho ati ntibanarebe ngo bayibaye batese umuntu ushenye organization y'abantu bari kumwe bayubatse hakavamo abakadire bane bakuru mu bashinze iryo shyaka azashobora ate twebwe gukora ibikorwa arimo batwizeza ibyo ni ibinyoma byinshi ariko noneho kubera umuruho n'umubabaro wo gutinda mu buhungi na FPR DMI igikorera impunzi n'igikorera abaturage imbere bituma abantu uwo munaniro ubafunga amaso ntibabashe kureba neza ngo barebe bati iyi nzira ntabwo ishoboka maze rero ntizunge mu magambo kuko dufitemo n'abandi bashobora kugira icyo basobanura wenda niba ngombwa ndaza kubigarukaho
reka bwana Joseph ngisubiza urakoze cyane mbere utararangiza Jonathan nyibutsa mu kapiteni nawari mu rwego rukomeye cyane muri eta major ya Kayumba Nyamwasa umwe wabaga muri Afrika y'Epfo nawe wafashe nyine Apollo Rubagumya kapiteni Apollo Rubagumya ibinyamakuru byarabyanditse abantu bavuga n'uburemere yari afite muri RNC ari abane na Kayumba muri Afrika y'Epfo akaba yaratashye mu Rwanda mu yandi magambo rero sindi umusirikare ariko ntibigoye kubyumva Jonathan iyo abantu nk'abo batashye baba batanye n'amabanga yose buretse nongereho gatoya Joseph kuri icyo ngicyo kuko urabona ibintu bya ngo akabigasekwa nk'aka keza abanyarwanda bari bafite ubwenge bafite n'amagambo kuko ibyo bintu tugeraho tukabiseka ariko ni n'amadosiye aremereye cyane kuko ari mu buzima bw'abantu nawe tekereza nta bintu tujya tuvuga tudafite icyo dushingiyeho kandi tudafite ibimenyetso nk'ubu ngubu ko Kayumba yakoresheje inama muri South Africa muri Epfo kandi ko numva ngo hari ibyo yavuze gitsina nabyumvise ibyo yatangaje ntabwo ari na chairman naye yagize iki wanabivuze ariko yagize ibyo atangaje kuki noneho kwazi ko ibyo bintu biri hanze ahangaha muri domain public kuki atagize akanya ngo avuge ati numva abantu bavuga ibya nkuba na nkumva bavuga ibya Mike nkumva bavuga ibya Micombero nkumva bavuga ibya Apollo atukuri kwabyo nuko nguko kuki atagira umwanya wo kuba yabivuga niba bavuga abantu bavuga ngo bahatwaye amafaranga yabo umutungo wabo uretse ko natwe bajyaga batureba ngo twagiye ngo umutungo wabo twatwaye byo bya bindi nyine byo DMA ikoresha nk'ukuntu kugeza no kureba amagingo ubajije Kagame kuva igihe twavireho cyagiye twese ubu batwita ngo bisambo uko twibye n'iki byose urumva ni dinamiki imwe aba bakozi izi ntoti z'aba zikorera Kagame n'izikorera Kayumba bose bakoresha tactics zimwe mwibuka ibintu byo batuvuze aho ko turi hafi kugaruka gusubira Kigali tekereza abavuye Kigali nibo baturegaga ko dusubirayo ariko none se ko abantu bimaze iminsi bivugwa ngo batse amafaranga abo basezeranyije ko hagiye kuba ikibatsi bakageza ari nayo mpamvu bamwe nyine muri abo bahutu cyane cyane abo bafatanyije na Kayumba n'abandi bo muri FDU ubwo ngo baba bamutezeho ko ari we uzabageza i Kigali nyamara objective za Kayumba ntabwo ari no gusenya ya piramidi yo nahoze mvuga kugira ngo bayisimbuze ibibereye abanyarwanda twese bo yifuza ko kugasongero Kagame akavaho hanyuma Kayumba kakajyamo ariko piramide ikaguma ityo akagenera urukwiriye abahutu nabo akagumaho ngaho akagenda yice n'abatutsi mugenda abatumvikana nawe yifuza ko piramide Kagame yayiva hejuru we akayijya akaba ari wojyaho aba bacondo nabayigize iki n'aba bantu bo muri FDR na bamwe muri FDU na FDR bo batekereza ko bakoresha Kayumba bakajyanaho Kagame ariko piramide y'agatsiko k'abatutsi bakayisimbuza piramide y'agatsiko k'abahutu kagatsiko k'abahutu urumva bose objective aho bahuriye ni ukuvanaho Kagame ariko nta handi bahuriye kuko nta ideology yindi bahuriyeho urumva rero uko agenda abeshya abantu none se kuki atafashe umwanya ngo abwire ati abantu bamaze iminsi bavuga ngo twafashe amafaranga y'abantu kandi bodeba ntabwo dufite iyo twabagejeje ibyo badusabye gukora ntitwabikoze ibyo ntabwo yabisobanuye noneho ukibaza ukumva numvise ngo ko yababwiye nka kwa kundi ibyo nabyo yajyaga abincuruzaho jyewe na Gahima ayicuruza rimwe na rimwe Gahima kuko ibya gisirikare ngira ngo yumvaga we ntabwo ari domaine ye akavuga ngo Kayumba avuga ngo bajye bakora ibintu ngo hanyuma bajye babitubwira oya ntabwo ibyo ngibyo naguye mu mutego rimwe ntabwo nakongera kugwamo kabiri kuvuga ngo ajye akora ibyo ashaka hanyuma yumvira numva ko n'ubu ngubu
abantu bagiye muri Afrika y'epfo kandi bajya bafite amanungu niko bamwe muri bo ndabizi ibyo bavugaga ibyo babwiraga abantu ayo manungu niko bafite amafaranga yagiye ko nta kintu bazi ko ibyo yasezeranyije batabigezeho ariko ubwo bageze muri iyo nama bararuca bararumira ngo bongera kubabwira ngo hari abantu ngo bashinzwe kwibwa ibyo bya gisirikare ngo kubera kubika amabanga ngo bazajya babaha briefing ngo bafite ibyo bagezeho ngo si ngombwa ngo abimenye byose now nagira ngo nagira ngo mbwire Kayumba ntabwo ibibazo bya gisirikare ntabwo ari mise keretse niba nawe iby'igisirikare yiza atangiye kubyibagirwa cyangwa se akaba atagifite intege yo kubikurikirana cyangwa se akaba afite indi migambi nyine ijyanye n'ibyo ngibyo gutekereza yuko azavanaho Kagame akamusimbura kuri iyo piramide hejuru ibindi bikigumira bityo ariko nta myth ku bya gisirikare igisirikare mu mateka y'isi hirya no hino iby'umuntu azi ibyo yabonye ibyo yize igisirikare kitaye wenda ibyo nibyo wenda bari kutugezaho muri clip yari igisigaye nayo tugomba gushyiraho ntabwo igisirikare kiyobora ntabwo abantu bafite imbunda gusa ubakiri imbere kubera ko iyo bigeze utyo nibo bahindukamo interahamwe cyangwa se bagatikirira mu mashyamba nk'ukuntu FDL imaze imyaka 20 plus mu mashyamba cyangwa se bigahinduka nk'ibi bya FPR byaho abantu baherekeje FPR nyine amaherezo agatiko ka Kagame na DMI n'abasirikare b'abafisazi bacyo babatutse akaba ari bo bayobora ibintu niba rero ibyo ngibyo ari byo agamije then nabivuge ariko ye ukomeza gupfusha gutuma abanyarwanda bapfumugenda ababeshya abeshya abahutu abeshya abatutsi ngo hafite iyo abatwara yewe nakifuje yuko aba yaraje kuri radio nk'ibyo bintu akabisobanura nk'ukuntu tujya tuvuga ngo Kagame twakomeje tuvuga ngo ibibazo by'u Rwanda azaze tujye muri deba kuri radio tubiganireho na Kayumba turamurari niba ashaka ko ibyo bintu tubiganiraho tukamwereka ayo mafuti ko ari amafuti ari dangerous ko amaze gusenya opposition agatakaza icyizere abantu bari barubatse biyishya kuya agatakaza icyizere abanyamahanga bari bafite muri opposition ubu ngubu tukaba dufite kongera guhembera bundi bushya bizadutwara igihe kirekire kugira ngo ugarure icyizere kuko ni ikintu gitoya ugatakaza icyizere kongera kucyubaka ugomba ni bya bindi ngumanika gato wicaye wajya kukamanuka ugomba guhaguruka ibyo ngibyo rero mu byo yavuze ntabwo yabivuze ntiyavuze abo basirikare ba DMI bamutumyeho basubiye iwabo abandi bagafungwa ntabwo avuga ibyo by'amafaranga y'abantu bavuga ko bamuhaye akaba kicaye South Africa cyangwa se ngo anasobanure n'urwo rugamba avuga ariho aho rushingiye n'icyo rugamije ibyo ngibyo rero ni ibintu rero bikomeye abanyarwanda nyuma y'ibi bintu tumaze gucamo wagatekereje ngo ari we ari n'abacondo ari n'abanyarwanda ngo ari ibintu bagomba kuba barabonye nk'amasomo bagomba kugerageza kurwanya bakihata kubera ko iyi nzira yo barimo ni extremely dangerous ari nayo mpamvu dukangurira abanyarwanda kuba maso ntibakomeze kugwa mu mutego urakoze cyane muvandimwe Theogene urakoze cyane yakoze cyane umuvandimwe Jonathan umuvandimwe wacu Sixbury yagize ingorane z'ibyuma reka dukomeze mbere yo kugira ngo turebe ukuntu igisirikare nyacyo ukuntu inzego z'igisirikare zigomba kugenda kimwe n'inzego zindi z'umutekano ahantu hari amahirwe yo kugira ngo hazabeho demokarasi ukuntu bigomba kugenda warabivuze nabyo icyo gihe muvandimwe Theogene ariko mbere yabyo reka twumve agaclip gatoya nagira ngo studio integure agaclip gatoya k'umunota umwe agaclip nako ni ijwi ryawe kuri iyo tariki ya 23 z'ukwa kane 2016 aho wavuga ukuntu radio itahuka organe ya RNC
yirirwa ariyo ikora iyo propaganda yuko ngo hari mobili hagomba ko hari yirirwa ikora iyo mobilisation yo mubwiro y'ibikorwa by'intambara mu gihe ubuyobozi nkuko wanabivuze muri ya clip ya mbere mu gihe ubuyobozi butari bubizi. Serije rero yirirwaga rwose yita ku mahuruza abantu ndetse nyuma yaho mu gusenyuka nyuma y'ukwezi kumwe nibyo abantu benshi bitwaje ngo twebwe rwose ngo ahantu hari plan B ngo ahantu hari urugamba hari umujenerali ngo niho tugiye kuguma ngo niho burya afite amahirwe. Hashize amezi 16 abantu bakwa amafaranga nkuko wabyumvise bizagira ingaruka mu by'ukuri haba mu Banyarwanda haba n'ahandi. Hashize amezi 16 no kuvuga umwaka umwe n'amezi 4 iryo shyushya rugamba nyine icyo cyoke cyari kiro gikorwa kuri raditahuka kandi bigakorwa bitajyanye na politique bitajyanye na gatoya n'ubuyobozi bwa politique ibya nabyo byakuraga nyine nkuko DM yagiye ikora ugasanga barumvira gusa mu rwego rwa gisirikare uretse ko ibyo kwa Kayumba byo ari nabaringa nkuko bikomeje no kwigaragaza nkuko twagiye tunabivuga. Nagira ngo ako ga clip k'umunota umwe tugashyireho vuba vuba tugira icyo tukavugaho twihuta noneho tubone kujya kuri clip ya gatatu. Wow, so hari icyo kintu cya bureaucracy cyo kuba legalistic and increasingly nitutaba careful haragenda hanazamuka ikintu cyo kuba militaristic. Icyo wenda ndagisubiraho muri conclusion yo kumva ko abantu bamwe ngo bagomba ku tugenda tugana ngo mu bihe by'intambara therefore yuko abo bantu ari bo bantu bagomba kuba no muri icyo bintu byo abantu bagenda bavuga n'iki byose ni ikintu cyo kuba militaristic aho kugira ngo barebe akamaro ka politique mu byo dukora byose no kubishyira imbere yuko nibyo bintu by'igisirikare bigomba kuyoborwa na politique especially babona aho izo militaristic tendencies zigejeje u Rwanda ari za RPF ari za emirinda aho zatugejeje hari n'izo zindi za leta zavuyeho ariko nicyo kintu urakibona mu bantu nyine ikintu kiri militaristic kuko byumva ku maradiyo kumva abo baseje n'abandi bose bashyushye cyane icyo kintu kiri militaristic na unit tendency iyo ndimo kubona muri organization. So iyo toxic atmosphere icyo kintu cyo gupushinga amategeko na stati kurusha uko banareba objectives zo dukwiriye kuba duharanira n'ibintu byo tugomba ese ibintu militaristic ukubyitsa nta kuntu badukiriraho niyanyuma hanyuma tukakora comments hamwe. Yego rwose ni kuko wanavuze uti rwose uti ibyo bintu bitagifite mu rwego rwa politique rwose nayo nibayidushyireho iyo ya gatatu nayo tuze kuyikomatira rimwe namwe mufite inyota. Icya mbere ni ikintu kijyanye no gutekereza nyuma ya Kagame ku bintu bijyanye no kuvuga ngo igisirikare n'inzego z'umutekano zizaba ziteye zite. Icyo kintu turamuka tutakemeranyijeho hamwe uyu munsi twebwe nka founding members muri executive muri bureau politique n'abayobozi bacu hirya no hino mu ntara no mu turere ntabwo uzavuga ngo uzagikora ikindi gihe kubera ko inzego z'umutekano nizo ziri intwaro ya dictatorship ibintu byagenze nabi kandi ibintu bipfira mu ikubitiro kuko niba abantu barimo batekereza ngo ejo icyo gisirikare kizaba giteye gite steps dukora uyu munsi eza zizagaragaza yuko kuko icyo kintu tukemeye ko tuzagikora cyangwa se tutakemera. Jewe rero icyo nemera ni uko icyo gisirikare n'inzego z'umutekano zose zigomba kuva mu hanze z'udutsiko twaba tw'abahutu twitwazanya mwinshi cyangwa se udutsiko tw'abatutsi nk'ukuntu tumeze nk'ukuntu kameze aka Kagame
zikaba absolutely under the control ya political zikaba mbese under political control kuko icyo nicyo cyabuze ntabwo ushobora kuvuga rero ngo icyo kintu niba utacyemera ukemera cyangwa se ukemera igice ejo ukavuga uti tuzahinduraho ibyo ukora uyu munsi bigenda biganisha mu bintu nk'ibyo ngibyo byaza kube ikibazo kubera ko iyo abantu bamaze kugera mu butegetsi bafite ubwiganze n'ubwisanzure especially kuri izo institutions nta kintu cya motivation baba bafite yo kunegosiya n'abandi yo gukorera muri za koalisiyo kubera ko barakubwira bati byanjye cyangwa ubikunde iyo yose niko Kagame yabikoze. So I think icyo kintu dukwiriye kuzakiganira tukacyumvikanaho kuko ni ikibazo kiri very very ideological. Kuvuga ngo institutions za gisirikare z'umutekano uzikoresha to what ends zikontrolingwa nande zishyigikira iki icyo ni ikibazo kiri ideological. Kandi muri iyo discussion nje tunayihezemo n'abo dufatanyije muri coalition none se nk'ubu ngubu ko muri coalition babandaje buri gihe baba bambaza ngo ibyo turimo ni ibiki batekereza mu kanya ndakivugaho kuko hari ibintu byo turimo tubahisha n'iki nkanjye mba nkwiriye kubasubiza nkababwira ngo iki what should I tell them. So natwe ubwacu hagati muri ANC tugomba kukiganiraho ariko dukwiriye no kugisangira n'abantu bo dufite dufatanyije na muri coalition kuko ni confidence building kandi ni ikintu gikorera ku cyizere ari byo bintu byabuze muri politike y'iwacu. Ntabwo rero wakubaka coalition ufite ngo ibyo ubatezeho gusa ngo ariko ibindi wowe uzajya ubikora wenyine. Icyo ngicyo ni ikintu cya mbere which person I'm believing I'm and I hope njyango dukwiriye kuzaganiraho tukacyumvikanaho niba tucyumvikanaho kimwe. Icya kabiri ni ikintu kijyanye na ngira ngo banza urakoze cyane. Icya kabiri cyari ikintu kijyanye na justice ariko tuzabigarukaho. Icyo kintu cya watangiye uvuga ibintu biri militaristic bivugirwa nyine nawe kwitahuka n'abandi nyine baba babiri inyuma batuma habamo toxic atmosphere atmosphere toxic ni ukuvuga rwose ahantu usanga umwuka wuzuye uburozi uhumetse nyine akamererwa nabi haba abayobozi haba n'abandi. Ibyo bintu wabitangiriye urangije uti dore ukwe inzego z'igisirikare zigomba kuba kandi bigomba gukorwa mu ikubitiro yutegereje ibintu bikarangira nyuma yaho mu byukuri abamaze gufata ubutegetsi bawufatishije igisirikare bavuga ko nta inyungu bafite zo kwirwa ubasakuzaho niko byageze muri FP nabyo mu byukuri Kayumba Nyamwasa yifuza kabone nubwo ari inzuzi kuko tuzi neza yuko mu byukuri abeshya abantu. Nagira ngo rero ibyo wavuze bikaba mu byukuri ibyo biho binakorwa hari nabyo bagiye nko muri Afrika y'Epfo ngo hagiye ngo habayeho inama ebyiri ngo izo abasivili n'izo abasirikare ngo kandi ngo abasirikare bavuge ibyabo abasivili ngo batagomba kumenya ndetse n'uwaje kuvuga ijambo ni Kayumba Nyamwasa mu gihe umuteruzi w'ibindi iryo jambo reka ndigarure umuteruzi w'ibindi witwa ngo ni we ukuriye ihuriro Jerome nayo yigeze kera ahangaha aturamye atagira icyo avuga hari ibintu byinshi byagomba kuvugwa mu by'ukuri bitavuzwe. Nagira ngo ufate ijambo nyine ibyo bintu wavuze ni nka profesi ikaba nayo mpamvu kuri radio ishako rwose twashatse kubizana haribo byinshi cyane bitagira ingano bizatuma abantu benshi bafungura amaso tuzashyiraho iyo diskuru yose waduhaye ikomeye iremereye cyane ariko mbere na mbere ngira ngo tuzatangira ibice n'ibice tugenda tugaruka ku ngingo zimwe. Ijambo ni ryawe muvandimwe Theogene.
urakoze Joseph ariko reka mbanze nibarize Jonathan. Jonathan abo bantu bakoze high command yakayumva muri iki gihe ngo iyo kipe y'abasirikare harya nibande nyibutse ntabwo mbaze abayigize ubu ngubu cyangwa harimo n'abariya bagiye. Oya oya, kuko urumva ko Afurika y'Epfo ngo bagize umwiherero w'abasirikare bari kumwe na Kayumba, harya ubwo ngubwo abasirikare basigaye ni bande bagiye muri uwo mwiherero? Ni abakuriye BMI ya Kigali ni Cendero na Rutabana, abandi bigize abasirikare muramuwe uriya Frank Ntwari ntabwo nzi niba yabirigeza aho yabikoreye igisirikare, abandi ni ba Gihana Kennedy avoka wa Kayumba, ubwo sinzi niba na David Batenga yarigeze akora igisirikare, ngira ngo nabo ngabo bitwa ko ari abasirikare bo muri high command ya Kayumba, abandi baratashye. Impamvu nkibajije Joseph, umuntu ntana rwose ndifuza ko uzararike uzabanze nyine uvanemo za clip mu byumweru biri imbere, ariko amaherezo uzashyireho iyo diskuru yose, kuko igaragaza neza impungenge zo nari mfite kandi namwe twari tuzisangiye izo mpungenge zatumye ndetse twitandukanya n'ako gatsiko ka Kayumba. Kimwe mu bintu byo umuntu agomba kubona by'umuntu ya twakomeje kuvuga no muri ibi biganiro no mu by'ubushize, wakwibaza uti Chondo nayigize iki, Minani, Hakizimana n'abandi mbese b'abahutu bo muri ANC ariko abo ngabo bo hejuru, ukibaza uti icyo bateze kuri Kayumba ni iki, icyo bamushakaho ni iki? Kubera ko bamwe cyane cyane nka Chondo we ndamuzi turaziranye cyane kandi arabizi, ndahamya ko azumva n'iki kiganiro, ndabizi neza yuko mu mutima we iby'uko habaho politiki igerageza gusenya piramidi yose ikayubaka bundi bushya, umuhutu n'umututsi n'umutwa twese twibonamo abifite ku rurimi ariko mu mikorere ye no mu byo akora cyane cyane muri iki gihe ibyo ashaka kuri Kayumba ntabwo ari ibyo ngibyo, kubera ko arabizi neza yuko ibyo ngibyo Kayumba atabyemera. Nabo bagenzi be b'abahutu bagira batya bagatera turo bakajya imaka muri South Africa barabizi neza yuko Kayumba ibyo bintu atabyemera. Icyo bapfa kuri Kayumba ni uko ari umujenerali, ariko Kayumba ashobora no kuba umujenerali bya bindi mu Kinyarwanda urati inkovu z'imiringa, cyangwa se mu Cyongereza ibyo kubavuga ngo abajenerali rimwe na rimwe ngo barwana intambara zashize, niyo rimwe na rimwe nicyo kibazo bagira, kumva yararwanye muri iyo ntambara akavuga ngo n'intambara y'ejo ifite ibindi bishya ishingiyeho, ishaka ingufu zitandukanye n'izashize, ishaka imyifatire niyo yashize, ntibabibone ahubwo agahora atsimbaraye kuri ya ntambara yarwanye. Niyo mpamvu umujenerali ashobora kuba yaratsinze intambara imwe akajya mu yindi akayitsinda. Ukibaza uti abo bahutu bo muri ANC bakurikiye Kayumba icyo bamushakaho ni ubujenerali, ariko n'ubwo bujenerali ntabwo umujenerali ushoboye akwiriye gukora nk'ukuntu kugeza kuri aya magingo kuva cyagiye tukiri kumwe nawe n'ubu ngubu twaratandukanye nk'ukuntu tubigaragaza, akomeje gukoresha abantu abo yita ibyegera abasangiye na Kagame wo yitwa ko yatandukanye nawe, kandi uzi ko Kagame nawe amuhiga amaze kumugera inshuro nyinshi. Iyo Kayumba ataza kuba ari mu maboko y'umutekano wa South Africa sinzi ko ubu ngubu abakiriho, kubera ko abo ngabo nibo bagomba kumuhitana. Ukibaza rero uti abo bahutu icyo bakurikiye kuri Kayumba ni ubwo bujenerali uko yabukoresha n'ubwo yaba afite imbaraga nk'ukuntu nabivuze, ntabwo ari ugusenya ya piramide ubu ngubu yazahaje abahutu ikaba inakora no mu batuti, uretse ko ntabwo
ibibazo byabo ari bimwe icyo ngicyo nicyo ndimo kwibaza ukibaza uti FDU igira iki kavuga ngo ngo twese ngo buri akayumba ngo reka nabantu bazi ko kayumba ari muri bamwe muri dama yarayoboye demo ya ayoboye igisirikare cya Kagame akabazi uko yabatsembatsembye mu Rwanda akabatsembatsemba muri Congo ariko stira bakavuga ngo Kayumba ariko ni umujenerali nubwo tuzi ko tutumvikane nawe kandi tuzi ko we arimo guharanira kugira ngo wenda azavaneho Kagame abari ujya ku isonga ariko nibura zatugezayo nawe tuzamukina ibintu byo musitu w'umusirikare yajya avuga musonera muzito ati tuzabakina ubwo na FDU nabo baba batekereza ngo bazakina Kayumba hanyuma nabo noneho bisubirizeho ya piramidi y'agatsiko k'abahutu abo muri FDLR ubu ngubu numva bavuga ngo hariho abantu bamwe ngo bagomba kuzafatanya nabo ukibaza uti icyo FDLR ntuzi igice runaka cyaba kibona muri Kayumba kuba muzi neza kuba barwanye nawe bahanganye nawe icyo baba bamutegereje azabakorera niki kandi bazi ko yabatsembatsembeye akabamara akabayirukankana mu mashyamba ya Congo ariko ubu ngubu akavuga ngo reka dufatanye kandi objectives zabo zaba ari za FDLR niza Kayumba nta hantu zishobora guhurira uretse guhurira kuvuga gusa ngo bazavaneho Kagame ntabwo buri umwe abafite uko abibara akavuga ati tuzasubizaho akazi runaka Kayumba nawe akavuga ko azavanaho Kagame akigumirishaho ako kazo niyo structure uko iteye ubu ngubu ibyo rero nibyo navugaga destruction ya elite y'abahutu ubu ngubu iri mu butayu abacitse ku icumu bari mu butayu abandi bagandagaje za rusha ahandi muri za gereza hirya no hino abandi bari mu rwihisho kejuru bimwe mu byaha byo bakoze cyangwa se baregwa simvuga ko bose ari abanyabyaha ariko noneho n'abaruciye bakarumira abandi basigaye abacondo na bamwe mu bayobozi ba FDU n'abo bantu bamwe numva bo muri FDLR bakumva ko niba hari umututsi ugaragaye w'umujenerali ngo bazamukurikira ngo koko azabageze Kigali icyo ni ikintu gishimangira ya problem ya destruction ya elite y'abahutu kuko elite yakoze akazi gakomeye cyane igahindura piramide yari imaze imyaka magana n'amagana nubwo yabifashijwemo n'ababirigi ariko sibo icyo kibazo bari ba Kayibanda na bagenzi be bahinduye piramide imaze imyaka magana atanu magana atandatu none se abandi baravuga ngo baze bahindure ibintu gusa muri piramide ngo noneho bizabageze kuki ibyo rero nibyo navugaga ngo abantu bakwiriye gukora introspection bakibaza ngo ibyo turi byo kuvuga ngo turashaka intambara itugirira bugufi ngo umunyafa rundi munyapolitiki wajya kuvuga ngo bifuza abantu bazaba kubitira akanyafu ngo ubwo uzaba kubitira akanyafu agakozaho ni Kayumba so njyewe ngira ngo navuze byinshi nabandekiye aho ngaho ariko ni ibihe bikomeye cyane bagomba kwirinda kuko baraza kubishiriramo ubu ngubu information yose yavugiwe South Africa yageze i Kigali n'igihamya cyabyo turagifite niba bashaka ngo tuza nabyo tuzabishyire kuri iyi radiyo tuzabishyira ubu ngubu DMI igiye kukwirukanka muri abo bahutu bamwe bongere kubashingira amadosiye bavuga ko ari abajenosideri abatutsi bamwe bari aho ngaho hirya no hino n'iki abari mu gihugu baraza kubirohamo babica abandi ntimuzigera mubabona bazabajugunya mu ntuza mu mazi mubone intumbi gusa nka kwa kundi tujya tuzibona none se ubwo abantu Kayumba udashobora kwicara ngo avuge umusaza ufite imyaka nk'iyanjye cyangwa sunduta ngo asubize amaso inyuma ngo avuge ati ibi bintu koko kuko nta gihe umuntu Imana idashobora kubabara umuntu iyo cyangwa se ngo umuntu yisubireho avuga ati
ngo byemere uvuga uti ntawe intwara uyihindura kubera ko umuntu ugeze ku myaka nkaye yakabaye amenya ko inzira yarimo irimo kwicisha abantu ntawe bageze ibyo ngibyo rero ni ikibazo niyo mpamvu turimo kukangurira abanyarwanda ngo babe maso be gukomeza kugwa mu mutego wa DMI bavuga ngo bo ngo bakurikiye RNC na Kayumba ndagushimiye cyane muvandimwe Théogène mbere yo kugira ngo nzashyireho rwose iyo discours yawe ikomeye iremereye cyane nagira ngo tuzagaruke ku kibazo cya justice aho wavuze uti Kayumba ntako tutamugize kugira ngo tuvuga ukuri dushyira imbere ukuri nk'uko twari twabisezeranye ukavuga ko ukuri ariko kuvura ariko gutuma habaho healing ukavuga uti jyewe aho mpagaze ibintu byo kuvugisha ukuri ndetse unazana kuvuga biya bya truth ya truth za kuvuga truth na reconciliation kuyikomeyeho icyo bintu nabyo ndagira ngo rwose mbere yo kugira ngo discours yose tuzayigarukeho tuzaze muri ibyo bintu ahubwo watubwiye icyo gihe ariko nkabawumbireba nkabirebesha amaso yandi ndifuza kuzabisangiza abakunzi ba radishakwe mbere yo kugira ngo nshyireho discours yose wavuze rero byinshi cyane uti aho narinda hangaha nange ubwange ibintu ngira ngo abanyarwanda bumvise ukuntu ibyo twavugaga ibyo wavuze igihe wari kuri BBC gahuza miryango icyo twavuze muri declaration yacu dukora New RNC tariki ya mbere z'ukwa karindwi umwaka 2016 no kuva washize gusa amezi abiri n'icyumweru uvuze ino discours ibyo twavuze muri declaration nibyo wavuze kuri BBC gahuza miryango mu kiganiro imvo n'imvano aho Kayumba Nyamwasa mu kubeshya ko ngo atari mu nzego ari yohereje umuteruzi w'ibindi Cundo Gervais ukanavuga utese uti uraza kuvuga iki wowe wazanye Kayumba tukavugana ibyo Kayumba yanze birumvikana kuko akunda gukorera nyine underground nkuko mubyita mu cyongereza akorera nyine mu budiema imbese Jonathan Musoni tuzagaruka kuri ibi bintu kuko harimo byinshi cyane nagira ngo ufate ijambo ndabona tunashigaje nk'iminota 11 gusa tugasoza ufata ijambo ari nako tuza guha Théogène Rudasingwa gusoza ariko nawe ukaza kubona akanya ko gusoza ijambo ryawe muvandimwe Jonathan urakoze muvandimwe Joseph reka nshimire nanone Dr. Théogène uburyo atuganiriye uburyo asobanuye neza cyane iyi miterere n'imikorere ya DMI yaba DMI ya FPR Kagame cyangwa se DMI ya Kayumba uburyo yashenye organization uburyo ikoresha ikinyoma no gusahura uburyo sisteme ya DMI yubatse muri opposition isa rwose neza nka DMI nyine ya Kagame na FPR cyane ko iyo DMI yubatswe na Kayumba inonde nshime na none aho yibukije nyine imitekerereze ya Cundo anibukije mu mpera z'umwaka wa 2015 ubwo Cundo yiteguraga kujya muri South Africa yari afite umwe mu bakadre ba RNC w'umuhutu yakoreshaga ko yavuganaga cyane na Kayumba kumuneka ndagira ngo mbivuge kubera ko ni kimwe mu bintu niriba ngombwa nabyo dushobora kubishyira hanze kuko icyo gihe Cundo yari afite impungenge y'uko Kayumba atamubwira imikoranire yabo n'uburyo bazihuza n'iriya mitwe mu mashyamba ku ibyo bintu by'igisirikare abikora yihishe kandi akaba ashaka urubyiruko rw'abana b'abahutu kuba aribo bazamufasha muri urwo rugamba kandi nk'uko tubizi twese muzi ko Cundo yasabye nk'aho niye ari ambasaderi wa MRND sederi muri RNC nyuma igihugu Cundo nyine yajyaga muri South Africa mu mpera z'umwaka aho yagonganye na Kayumba kuko Kayumba yari afite information z'iyo mikorere aho yanamugereranyaga mu buryo bukabije
kwari musederi ati tukwagiye abivuga ndibuka nyine nganira na kayumbiga uko yamubwiraga nyine iyo mikorere ya Tondo ko nawe atayumva ko ntaho bashobora kuzagenda mu rugendo rurerure kubera musederi uretse ko atabubeshyeraga yamubeshyeraga ariko nundi nawe ni DMI nundi nawe ni sederi ye ntuwinute nundi nawe ni umusederi w'umututsi ni DMI n'umwicanyi kabombo nibyo kugeraho nuko ubwo Tondo yajyagayo bagiranye basigagayo guta baratonganye ku buryo nyine yabajije Kayumba amubajije amubwira ko ngo atari umukozi we atagomba kumuha raporo y'ibyo bakora icyo gihe hari n'inama ngira ngo y'abayobozi bakuru ba muri South Africa ba RNC yatumye Tondo n'abareba nabonana nabo ku buryo Tondo bavuyeyo avuga ko Kayumba afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe ibyo ngibyo birahari ngira ngo ibyo mvuga Dr. Teje narabizi kuko yagize umwanya uhagije wo kuganira na Tondo ibyo byose rero impamvu tubivuga ni iki ni uko bagumeje gukoresha ikinyoma bahuriraho cyo kugira ngo bakoreshe abanyarwanda kubasuka mu kuzamena amaraso yabo ku busa bakongera abacitse ku icumi bagasubira mu bihumbi ibyo rero kandi cyo ibyo byose nta kintu kibahuza mu by'ukuri byaranabitangaje kubona nyuma Tondo yaraje kwifatanya nawe mu ntango z'umwaka wa 2016 kuri bwo basubiranye bashaka gusenya RNC bamaze kumvikana nyine ko bazatangiriye mikoranire ibi byose abanyarwanda nyine babisobanukirwe kuko turabifite kandi igihe nikigera cya ngombwa cyo kugira ngo abanyarwanda bumve ukuri bumve ibibazo byari bihari kuva muri 2015 2016 kugeza dutandukanye tuzabibumvisha tuzabibamenyesha ukuri kurahari kuri ibyo bintu byose nibyo twagiye twivuga twigisha umwaka ushize kuva tumaze gushinga New RNC byose nta kinyoma na kimwe kirimo kuko turabifite ibyo twagiye tuganira n'abo bagenzi bacu tubatesha tubabuza iyo mikorere tubereka abo akagatsiko k'abasirikare b'abatutsi bari muri RNC bari bafatanyije na Kayumba babanje kugenda bakoresha gusebya umuhuzabikorwa n'umuvandimwe Gahima nanjye na Joseph kuko babonaga tubangamiye iyo mikorere yabo kuko ntitwayemeraga aho rero ukibaza uburyo baje kumvikana umwe avuga ko umwe afite uburwayi bwo mu mutwe undi nawe avuga ko ari federi nta rukundo afite nta n'icyo yazamarira abatutsi wakwibaza Kayumba we icyo azamarira abatutsi ukagishaka ukagiheba aho amaze noneho no kumarisha n'abari mu gihugu muribuka ubushize akoresheje uriya adike nyarwaya cyangwa se ari Abdul Karim abamenyereye amazina cyangwa Janvier mwene muze amazina akunze gukoresha bazi neza ko yavuze kuri radiyo itahuka cyangwa se mu biganiro bindi asobanura ko uriya mwari Diane Rwigara ngo ari atagiyeho kubwo impanuka ari umuntu wabo tukanabamagana tubabwira ko bagiye gushyira umwana w'umukobwa mu kaga ndetse abo ngubu akaga akaba anakarimo abakurikiranye mwabibonye ibi byose ni ingaruka murebe ibibazo by'umuryango wa Patrick Karegeya cyangwa umufasha we umupakazi Leah Karegeya urebe umuryango we ukuntu umerewe ibyo byose ni amaraporo yatanzwe n'abariya batashye harimo nkubona harimo na Apollo harimo n'abarwarinda hari n'abandi tuzabagaragariza igihe nikigera cy'uko tuberekana naho banyuze n'ibyo bagiye bakora na micombero kubibagiwe bakuru bamaze gufungwa hari abamaze kwicwa hari n'abagitotezwa n'uyu munsi wa none harimo n'ababashije kugira amahirwe barahunga ibi byose mu by'ukuri abenshi no mu bo twakoranaga bamwe byatumye amakuru agenda ari inkinga ku buryo bagiye bamwe babafata ku
kubera imikorere mibi ya Kayumba n'abo bantu bo muri BMI bakorera Kigali kandi nabo bakoresha nk'abakozi. Ndagira ngo rero bisobanuke neza kandi abantu babyumve. Ubu bamaze gutaha top leaders ba BMI Kagame na Kayumba yibwira ko ari abakozi be, ubu bakaba mu by'ukuri hasigaye uri kuri top ni Major Mikondero. Wende nawe azataha cyangwa se azahitana abo umwe ari Kayumba cyangwa ni muri bagenzi be, ubwo mu bitega amaso ibizakurikira ntawe ubizi kuko bigenda byigaragaza nk'uko mugenda mubyumva mu binyamakuru, mugenda mubyumva hirya no hino. Nkaba rero wenda ntari butinde kubera ko iminota iradushiranye, nkaba nabasubiza ijambo wenda n'imihundire ndaza gusoza hanyuma. Yezefu, urakoze cyane, urakoze cyane muvandimwe Jonathan. Nagira ngo rwose ngushimire, nshimire by'umwihariko umuvandimwe Théogène. Twagarutse ku ijambo umuntu yavuga ko ari prophétique, rwose ntabwo ari nkabije mbivuga. Ibyo yatubwiye icyo gihe tukaba twagize amahirwe yo kugira iyo discours, tukaba tuyifite yose kimwe n'izindi nyinshi zabayeho muri icyo gihe, zituma ibintu byinshi byagiye bivugwa ngo mu byatumye dutandukana na bariya bantu bakora nka FPDMI babivuga uko bashaka, kimwe na muri MNDCDR nyine ku nyungu mu by'ukuri zigoye kumva. Icyakora ngo bavuga ngo bisa birasabirana, FPDMI na MNDCDR ni ubwoko bumwe bubi, bonse ibere rimwe bavutse hamwe, rwose ari byombi byoretse abanyarwanda, byoretse u Rwanda, ibintu mu by'ukuri bigomba kuba amateka tutagomba kwihanganira. Dr. Théogène Rudasingwa, rero nagira ngo mu gusoza kino kiganiro, uyu munsi twaganiye ku kintu kimwe gusa buriye aho muri izo option enye wari watanze, tuzongera tukagarukaho gatoya mu kiganiro gitaha. Wavuze uti nyuma mu gutekereza izo option zose, ni amagambo ayo ndiyo nkoresha, nyuma mu gutekereza izo option zose, icyantwaye muri organization, muri organization umuntu uva muri RNC, icyatumye mba umwe muri mwe, nitwababwiraga dushinga iri huriro hari byinshi, ariko ni ibintu bitatu byo mfite inyota, nk'ukuntu ntashidikanya ko namwe mubifite inyota. Wivuze mu kinyabupfura kuko wari uzi neza ko abo muri MNDCD na FPDMI bokamwe nyine n'ubwo bwandu batabitekerezaga mu by'ukuri, ariko aravuga uti mbwire n'ababitekereza kuko nabo bari bahari. Iki cyambere nicyo twatinzeho nyine, ikintu kijyanye no gutekereza nyuma ya Kagame, nko kuvuga ngo gisirikare n'inzego z'umutekano zizaba ziteye gute, kandi bikaba byaragomba gukorwa uwo munsi. Uwo munsi no kuvuga icyo gihe hashize amezi 16, mu gihe udutsiko nyine twariho tubeshya dushyushya urugamba, twaka amafaranga abantu, ducuruza abantu ngo bagiye ku rugamba binyuze kuri radio itahuka n'ahandi. Ikintu cya kabiri kindi wavuze nyine muri ibyo bintu bitatu, icya kabiri wavuze uti hari ikibazo cya justice, tuzakigaruka gutaha, uti nyuma ya Kagame hari ikibazo cya justice, uti tugomba kuvugisha ukuri, uti niko gukiza, niko gutuma habaho healing, uti truth and reconciliation nikomeyeho, niko wavuze icyo gihe. Nzabigaruka nzashyiraho clip yabyo icyo gihe. Hari ikindi cya gatatu wanavuze uti demokrasi iha bose icyizere, abahutu n'abatutsi n'abandi, uti ni ikintu cyangombwa, niyo mahame ya RNC, uti ndacyayakomeyeho, uti niba rero atari ko mukibibona muze nabyo tubiganire, buri wese amenye iyajya. Ibyakurikiyeho ngo bibara umupfungo, niko bivugwa mu Kinyarwanda. Nagira ngo muvandimwe Théogène usoze, ariko tuzagaruka bwa kabiri kuri kino kiganiro, nako si ikiganiro, kuri ino nkuru zikomeye cyane watanze icyo gihe. Ubu ngubu bikaba ibyo wavuze biriho bigaragara uno munsi, keretse wenda kudafite amatwi n'amaso. Nagira ngo rero mu gusoza ube wafata ijambo, none tuzagaruka kuri ku gice cya kabiri mbere yo kugira ngo none nshyireho discours yose, abantu bumvemo ibintu byinshi mu nzego zose, ibibazo bitagira ingano, ndetse n'ababiteraga ukuntu bavugaga icyo gihe tariki ya 23 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2016. Ijambo ni ryawe. Murakoze Yozefu, ahubwo urashoje neza, ndumva nta kindi mfite
kongeraho kuko usoje nyine uvuga cyane cyane ibyo bintu bitatu byose mu byukuri wavuga ko bikubiye muri ideology byo twababwiye ikintu kijyanye n'igisirikare n'inzego z'umutekano nyuma ya Kagame ikintu cy'ubutabera kirimo n'ibyo bintu byo kuvugisha ukuri ari byo bizanadufasha muri process ya healing icya gatatu na demokrasi yo twibonamo ifitemo ibyo nitaga iryo joro sinzi niba nkibyibuka neza safeguard ibyo ngibyo rero yego za garde fou wari bivugaga nibyo byadutandukanije nabo kandi ibyo nibyo twita ideologi ukoze neza kuvuga utereka mu kiganiro cy'ubutaha ndetse tuzafate ingingo ya kabiri yo ngifata n'ubutabera ni ya gatatu then ni ya demokrasi hamwe ni ya gatatu nyuma y'ibyo ngibyo rwose mwagize igitekerezo kize cyo kintu cyo kuzagira igihe mugashyiraho iryo jambo ryose kubera ko niryo ryerekana uko ibyo twavugaga icyo gihe ko amaherezo y'abantu baza kubaga bakwiriye kuba banavuga bati ibintu byarasenyutse nta nyungu bifitiye abanyarwanda reka biveho nibyo twavugaga ariko uravuga ko ahubwo nubwo byasenyutse icyo gihe tukavanamo akarenge kacu tutifuzaga kuko twari twifuzaga ko twakora ibishoboka byose ngo turamire RNC ari kuramira ikintu gifite akamaro ntabwo aramira Baringa nyuma yabyo rero urabona ko nta cyahindutse ahubwo nuko bakomeje Kayumba na Chondo na Nayigiziki na Minani na Manuel Hakizimana bakomeje mu byukuri gutiza umurindi Kayumba nawe mu byukuri usa nkaho akorera mu bujiji urimo guha icyuho wahaye icyuho naho ntabwo ari urimo wahaye icyuho DMI ikaba mu byukuri yarashenye DMI ikaba yarayifatiye ibyo ngibyo rero niyo mpamvu dukangurira abanyarwanda ngo babe maso kuko ni umutego mubi aho umaze guhitana barababona ibyo rero wenda tuzabigarukamo mu kiganiro cy'ubutaha najya ngo ngushimire kandi nshimire n'abihanganye gukurikirana iki kiganiro ubwo azatubwira igihe tuzakorera ikindi kiganiro Yozefu ndagushimiye cyane muvandimwe Toje ndanongeye ngushimire rwose Jonathan nagira ngo nawe usoze mu minota mikeya cyane usoze rwose ufate ijambo rigufi usoze tuzagaruka kuri ibi bintu mugenzi wacu yavuze ati Kayumba Nyamwasa General akorera mu kintu gisa n'ubujiji aho ngaho wamurundarunze so gukora mu bujiji gusa akora amahano mu yandi magambo iyo ukoresheje ururimi rwo mu muhanda umuntu ashobora no kuvuga ati byarivanze nkuko na n'umuteruzi w'ibindi Chondo Gervais yabivuze icyo gihe ariko nanjye Jonathan Musonera nanjye hari undi muntu wabimbwiye nawe w'umuteruzi w'ibindi wabimbwiye ati mbona Kayumba Nyamwasa yararindagiye mu yandi magambo rero ibyo twavuze yego ntabwo dushaka gutinda kuri bene ibyo ngibyo ngo bititirwa ko twikoma umuntu ariko ni ukuri byarivanze n'uwavuze ngo yararindagiye n'uwavuze ngo yarasaze ibyo bintu mu by'ukuri bifite aho bihuye n'ukuri kuko nta kuntu wabona ibintu nk'ibi ngibi ngo ukomeze ubyorore uri muzima mu mutwe Jonathan ijambo ni ryawe ubundi tukazasubira ku munsi tuzabwira abakunzi ba kino kiganiro ahubwo Yozefu ndabona Musoni ashobora kuba yavuyemo ahubwo ikintu cyo nibagiwe nkubwira kuvuga kandi cyo mbwira Kayumba kandi arabizi arabisobanukiwe neza yananirwa ibindi ariko icyo ngicyo arakizi ngo mbwire na Chondo na Minani na Nayigiziki na Hakizimana yuko nibatitonda uretse ibyago n'amakuba barimo guteza abanyarwanda nabo ubwabo bazisanga muri za nkiko za zindi zo mujya mwumva za International Criminal Tribunal bababaza Kayumba we arabimenyereye kubera ko ubundi izo nkiko ziramushaka kandi arabizi neza cyo kuramira afite
ariko rero abo bantu bamaze kugenda basa nk'abantu b'impumyi barindagiye gusa barangajwe no gutekereza n'inyota yo gutekereza ngo ejo ubundi tuzaba twashyizeho indi Hutu power ndavuga abo bahutu nta iyo Hutu power nta izaza ntabwo izaza vuba hanga na Tutsi power yo Kagame arambirijeho nawe ntabwo azi igihe izamara kubera ko niyahozeho yagize ati irayoyoka imaze imyaka magana n'amagana turabungera mu mahanga tuyapfiramo kugeza igihe twikubisa agashyi dusubira mu Rwanda abantu batekereza ngo hari ibintu bishya tugiye kongera gushyiraho bizatuma twese abanyarwanda tuba hamwe ariko dusa nk'abaherekeje Kagame tumutereka aho ngaho ku gasongero muri ya pyramide n'aba bahutu rero bamwe batekereza ngo bazakora ngo bavaneho Kagame ngo bashyireho indi power nabo either barakorera mu bujiji nka Kayumba cyangwa se barakorera mu bugome nk'ubwe cyangwa se barakorera mu bintu batekereza bizabaho kandi bitazigera bibaho iyo Hutu power iteye ityo kubera ko umututsi wakubititse nk'ukuntu wakubititse muri genocide kugira ngo uzazu uvuge ngo uzakora ibintu uko wishakiye ibyo gihe wasimbibona simbi koze imitwe y'intoki n'umututsi utekereza ngo azakomeza kwesheza Kalashnikov na za katusha nk'agati ko nk'ukuntu Kagame na DMI babifite ubu ngubu amaherezo baribeshya ntabwo bizahoraho ibyo ngibyo rero iki cyanyuma cyo nagira ngo mvuge nayo nibagiwe mbwire Kayumba mbwire na niyo group ya bacondona na iziki nibatitonda ibyo bintu byo barimo bazisanga muri izi nkiko mpuzamahanga ibyo ngibyo nagira ngo mbivuge ku mugaragaro sindi umupfumu ariko ibintu biteye bityo abantu baba bari aho ngaho bahuzagurika bakorera ntuza bakorera DMI bamwe babiza abandi batabizi amaherezo yabyo iyo yicishije abantu nuko hari igihe abantu baba abanyarwanda cyangwa si imiryango mpuzamahanga amaherezo kubera ko bo iyo miryango ntirashobora gufata Kagame kuko Kagame afite leta nindakoreka ubungubu kandi afite ibyo bihinza bimuhagarikiye yaba indi ngo uhagarikiwe n'intare cyangwa ingwe aravoma n'ingwe aravoma ariko abangaba bari weak muri iyo system muri iyo chain system iri international aha amaherezo nibo isacrifice tabandi rero izatangiriraho izatangira kuri bene abo ngabo icyo ngicyo nagira ngo nkibwire Kayumba nkibwire niyo group y'abacondo nicyo ngicyo Joseph ndangirizaho ubwo naho buta ndagushimiye cyane ubuta kandi ntuzabure uzashaka kanya iki kiganiro tukirangirije hano cyari kiganiro DMI Kagame yabohoje RNC aho twabonye ukuntu kuva mu ikubitiro DMI ya Kagame yacenge iryo huriro ikabifashukamwo ku buryo butunguranye na General Kayumba Nyamwasa nyiri mu by'ukuri umwe mu bakoze DMI nako ari umukuru wayo mu ikubitiro n'amahano yayo ariko akaba akomeje kutayigobotora kabone nubwo nawe ihora imugira amajanja shutire mwari muduteza amatwi mwari yo mwumva iki kiganiro nyine DMI